kuba ibyo twagiye tunyuramo twese, buri muntu wese afite amateka ye kandi twese tuzi uko ibintu byagenze. Nta kintu kugeza uyu munsi, imyaka igiye kuba 30, nta kintu byatumariye uretse kugenda birushaho kutugira babi, aho kugira ngo bidufashe guhinduka no kugira ngo twigaye aho tutakoze neza. Noneho nk'abo bariya registre, abo bita registre, bariya bagerageje kuba intwari, mu by'ukuri jyewe n'intwari, kandi urabona ko ni n'abantu baciriritse bazantamenyekana zijya zivugwa muri Bibiliya, bamwe batazwi ko bariya nibo bazakuzwa. Nta muntu rero uzabahemba, kandi nta nubwo bigeze, ntekereza ko batigeze bakora bashaka ibihembo, ahubwo bakoze kubera ko ari abantu. Haba rero numva icyo twabigiraho ngewe ni buriya bumuntu tugomba kongera kubaka. Numva nta yandi magambo umuntu wese yabona avuga arenze kuvuga ubumuntu bwa Kizito yaririmbye amaze kubona ubugome bw'indengakamere. Numva rwose abanyarwanda bose bumva bagamije gushaka gakondo nk'uko tubivuga, dushaka igihugu kirimo ubumuntu, dushaka igihugu tuzicarana twese ku gicaniro tukota ubumuntu, ntitwota ubwoko, ntitwota akarere, tukaba abantu. Ibihembo by'abantu byo ntibishoboka. Inkotanyi zo ntuzigire ugira igitegaho, uretse n'uriya se abo bo Anteregiyome bo bajya bavuga ngo barukoye, bo mubona babayeho bate? Ariko harimo abantu bagiye batabara abantu n'uyu munsi bakibatabara. None se ntago mujya mwumva kese zaba ntuzuye nguyu bakabuye Sebarenzi bari mu nteko, abantu bamukijije bakamuzingazinga muri matora, bakamusohora mu nzu, bakamutwara, kandi bazi neza ko abasirikare bahagaze ku muryango bakamupakira imodoka bakamutwara. Abo bantu ntabwo umuntu yavuga ko ari basobye ubuzima bwe, ari intangarugero. Ntabwo abo bantu bakwigisha ubumwe bw'abanyarwanda. N'abandi bagiye batabara abantu, cyangwa n'ubu bakibatabara, baba bari bukwice bakakuburira. Abo bantu tuzabarosansa, tuzababarura, kandi tuzababona. Abantu bashobora kuba agashobora kuba ari n'akantu gatoya ariko kakagucira icyanzu gituma ubuzima bwawe burokoka, gituma ubuzima bwawe buva mu kaga. Abo bantu bakwiriye kumenyekana, bakazashyirwa mu ntwari, kandi bakazahabwa ibyo bagomba guhabwa bibafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi, mu rwego rwo kudevelopa umuco. None se wa muhungu wo mu Bufaransa yitwa nde, izina rye ndaryibagiwe, umwe watabaye umwana agiye guhanuka kuri etaje, bamuhembye ibintu bingana iki? Uriya muhungu yari Sanzaburi, nta nationality yagiraga, kuri bari nta nationality yagiraga, nta kintu na kimwe. Yahise ajya mu mateka, perezida w'Ubufaransa aramwakira, yasubye umwana umwe. Bakabyumva gutyo, ariko ntabwo nabigereka nyine kwabo ngabo. Ni ibintu wavuga ko ari leta yabikoze, kandi nibyo byari mu mugambi wayo, kuko bwa leta ya FPR ntabwo yifuzaga ko hari umuntu uba yararokotse mu bantu bari muri kiriya gihugu. Niba rero hari uwarokoye abo bantu, urumva ko yari yakoze icyaha. Kumva ko FPR yari ifite gahunda yo kugira ngo ize yica abantu bari isanze mu Rwanda, kandi igomba kubona ibyaha ibashinja, hakaba hari ugomba kubakuraho ibyo byaha, ni ukuvuga ko abaga barengeye badashobora gupfa. Ibyo rero ntabwo byari gushoboka ku butegetsi bwayo. Niyo mpamvu yagiye ihatira bari abacikacumu gukora ibintu bidakwiriye ngo bajye gushinja ababarokoye, aho kugira ngo bashimirwe. Icyakora yenda uko byagenze mwe mushaka ko tuvuga, ntabwo ariko twe twabibonye. Ubwo muzatubabarira njye muvuga uko mwe mwabibonye, natwe tuvuga uko twabibonye, ko ari twe twarokotse. Mureke tubivuga uko twabibonye, mwebwe mushaka ko tubivuga uko mubishaka, ubwo namwe mujye mutishinga ihema hariya mubyivugire. Aragira ngo muvuge ya disikuru ya rusange, ariko wabonye hehe abantu baguhagarika hariya ngo ugiye ngo tuvuge ngo ugiye ngo kubwira abantu ngo uko warokotse, ukavuga ibintu byanditse, ibintu uko narokotse bifite aha. Ibyo niyo wankangura ntanafata akenda ko kwikinga ukambwira uti binsubiremo nabikubwira.
kuki umbwira ngo ninze njya kubyibuka uko wowe ubishaka biriya rwose nagira ngo nanafate uwo mwanya sinzi ukuntu bije subiza umuntu wabajije ngo njye na Jean Paul ngo ntabwo tuzi ngo abatwiciye turabazi tuzi uko babigenje byose turabizi ni nabyo ibingibi tuba turimo kwandika gukurikira ibiganiro byacu kugira ngo tubagezeho bimwe mu byo muba mudasobanukiwe neza kuri uru rugamba rwo guhangana n'agatsiko gakomeje kwibasira abanyarwanda hirya no hino kababuza amahoro tukaba twarakomeje kubyerekana mu biganiro bitandukanye ariko kandi tunavuga tuti ese bizahinduka ryari abantu bose bakaba bavuga akababaro agahinda ingorane zabaye mu gihugu ariko nyine agatsiko gakora uko gashoboye kose kugira ngo gacishe bugufi abagerageza kuvuga abo gafite mu biganza kabafunge abandi kabice abo kadafite kakabasebya nyine nk'uko bisanzwe akaba ari muri urwo rwego rero tuvuga tuti mujye mucana ku maso murebe ibiganiro murebe icyo guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro ibasaba kumva murebe kandi n'icyo ibasaba gukora kugira ngo tubashe gufatanyiriza hamwe mu kubaka u Rwanda buri munyarwanda yifuza ni muri urwo rwego nanone kandi tubabwira tuti mu bikorwa byose dukora tubikorera abanyarwanda tutabafite ntacyo twashobora gukora ikindi cya kabiri namwe mutadufite byabagora kugira ngo mugire icyo mugeraho bityo rero tukaba tubasaba kugira ngo dufatanye muri iyi nzira kuko buri wese akeneye undi abanyarwanda baritanze hirya no hino baracyitanga n'uyu munsi tukaba rero dukeneye ko buri wese ashyiraho umusanzu we itafari rye tuvuga tuti nyabuneka nimugurisha igishura kigurishwe nituvuga tuti nyabuneka umushinga w'irimbi muwushyigikire uko wakabaye kuko twese aho turi tuba tubereye hano mwebwe abanyarwanda rero bari mu Rwanda mbasuhuje mbifuriza ibihe byiza kandi abakomeje kunyoherereza ibiganiro agatsiko karimo gukomeza kunkoraho hirya no hino ntimugire ngo ngewe nterwa ubwoba n'ibiganiro FPR yanyibasiye ndi no mu Rwanda inyibasira ku mateleviziyo y'u Rwanda ndi mu gihugu imbere ubu rero kubinyita ndi hanze ni nko kuheza ifi mu mazi ntacyo bimpinduraho nta nicyo bizahindura ku kazi keza turimo gukorera abanyarwanda kugira ngo babone ubwisanzure kandi haboneke ituze mu gihugu cyacu mu gihugu cyatubyaye ba gakondo basubirane gakondo yabo gakondo y'abanyarwanda aricyo gihugu u Rwanda rwa Gasabo buri wese aharanira izo nkotanyi zaraje zivuga ko ziharanira igihugu cyazo ariko zihageze zirukana benshi batandukanye mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo rero utamenya niba koko icyari kibazinduye ari uguharanira igihugu cyabo gusa cyangwa ari ukwirukana abanyarwanda bari batuye mu Rwanda kuko abenshi bavuye mu Rwanda bahunga inkotanyi nyamara inkotanyi zari hanze abenshi bari mu gihugu bivuga rero ko inkotanyi zari zirakariye abantu bose bari mu gihugu kuko zumvaga ko zo ziri hanze nyamara abandi bari mu gihugu imbere ubwo rero turizera ko banyarwanda mwe mwumva ibihuha mukumva ibigambo mukumva amakuru apfuye amakuru cyane cyane yafashwe n'abanyamakuru batandukanye cyangwa se abigira abanyamakuru nyamara mu by'ukuri ari agatsiko mujye mumenya ko urugamba turiho rutoroshye kandi turabizi urugamba turiho ntirworoshye kandi turabizi uwo duhanganye nawe ni FPR kuri FPR tous les coups sont permis ni ukuvuga ngo kuri FPR intwaro yose irayikoresha ishobora kukwica ishobora kugufunga ishobora kugusebya ishobora kukwambika ubusa ishobora ibintu byose FPR irabikoresha kuri yo ntacyo yibwiye bimwe byo kuvuga ngo kwiyubaha ngo ikivandimwe ngo turavukana ngo uyu wacu ntacyo bivuze kuri FPR kandi ngewe ndabizi neza ubwo rero banyarwanda mubona ibyo FPR ikora ibyo yandika ibyo yohereza ku mbuga hirya no hino ntimugatekereze ko hari icyo bitubwiye mu by'ukuri usanze umusaza atoragura amashashi ntabwo byagutangaza ahubwo icyagutangaza ni uko umusanga mu kiliziya senga
ibyo nibyo byagutangaza usanze umusazi yicaye mu kiliziya wavuga uti hahabaye akantu ariko umusanga atoragura amashashi uravuga uti c'est normal yarasaze FPR rero nayo ni uko ngusanzwe nimubona yasebeje umuntu nimubona yafunze umuntu tumaze kubimenyera ko nibyo yatumenyereje ntimutekereze ko hari umuntu n'umwe ushobora guhungabanya muri uru rugamba byahungabanya umuntu utarabashije wenda nko kuba mu Rwanda wenda nk'umuvantara yababara ariko nkanjye wabaye mu Rwanda nkabona ukuntu inkotanyi zigaragura abantu nkabona ukuntu bagutwara ibyawe byose uhagaze ntago nakangwa n'abakecuru basumani yagiye gushaka ntago nakangwa nabo sinakangwa n'abatukana ku mbuga nkoranyambaga sinakangwa n'ibinyamakuru byinshi byahagurukiye kundwanya kuko nababwiye ko niswe interahamwe ndi mu Rwanda kandi nkabyitwa na televiziyo y'u Rwanda na radiyo Rwanda n'ibinyamakuru byo mu Rwanda imvaho igihe n'ibindi ariko ntacyo nabaye n'ubu ndahari kubinyita rero ndi hanze y'igihugu nta kintu bimbwiye nta kintu na kimwe bimbwiye kubera ko FPR nayirabizi ko ntacyo binkoraho ndayimenyereye mboneka rero gusuhuze Marie Jeanne karibu kuri mute yego komera Jean Paul komera cyane abarire nabonye amasaha yarenze nta na notification ndavuga ntibyagenze bite niruka gufungura notification ntabwo yaje reka ahubwo nakomeza no kubona mwe mayira yagira nka wese byagenze bite amasaha yageze reka two gutinda bambabarira suze n'abadukurikiye bambabarire kubarogoya ariko reka tuganire tuvuge ibyacu tuvuge iby'agatsiko numvise uvuga ngo icyagutangaza ni ukubabona basenga ariko ibindi byose birashoboka kuri bo keretse amabata abaho ku isi barabyiyemeje niyo gahunda ineza ni ikizira iwabo ibyabo ni ukurimbura ni ukwica ni ukwiba mbese keretse ikitabaho ku isi ikibi kitabaho nicyo tutarumva tuzakibona kubw'inkotanyi ubwo rero tugira ikiganiro cyiza kandi rwose abari muri Zoom baba bazindutse Imana ikomeze ibahezagize bakomeze batege amatwi ariko nabo ndashaka ko zabibonera hano nabo tuganira nabo bakaduha ibitekerezo nta guhera inyuma mu gikari ni karibu ngeze sinkaribisha si radio yanjye ariko bari bakwiye kuza rwose ikiganiro cyawe wabahamagara bakaza mukaganira ni ukuri bakwiye kuza tukaganira turebana amaso ku maso batari inyuma mu gikari kuko uru rugamba nta muntu ugomba kuzasigara murakoze rero tugira ikiganiro cyiza murakoze cyane nawe Marie Jeanne karibu kandi mu kiganiro nari ndimo nanjye nyine suhuza abadukurikiye nsuhuza abanyarwanda hirya no hino mvuga nti nibaze tuganire ku bibi bya FPR ariko tunashaka uko twazayisimbura nta kundi kuntu ushaka kugenda FPR ntizabaho ubuziraherezo niyo mpamvu rero nsuhuza abanyarwanda bitabiriye iki kiganiro bwa mbere na mbere bahageze bari muri chat bari mu kindi cyumba hakaba uwa mbere wahakandagije ikirenge ni Meya Gilbert ati Kristo Yezu akuzwe bavandimwe amahoro kubakunda TV ikamba ishimwe kuri His Excellency Jean Paul Ntagara Premier Ministre wa Rwanda mudufashe kubavumbura rwose urakoze cyane Meya Gilbert turagushimiye kandi ibyo zino uzarigumane n'ubwo bumeya rwose ukwiriye kuzabubona umunsi gakondo yabaye gakondo nyayo ubu ngubu bakaba barayibohoje umunsi ba nyiri gakondo bayibonye meya rwose iryo zina rizaguhame yego Furu Arap Moy aravuga ati murahindura inyito nituzivumbure izo ngome ziturangura amayugi
z'intoragura mayugi musuhurize mama Flora Mayire mbakurikira ndi Nairobi komera cyane Nairobi turabasuhuje namwe mukomere cyane aba Nairobi Nairobi mfite inshuti zanjye nyinshi cyane nkotanyi mwabyumvise Nairobi mfite inshuti zanjye nyinshi cyane nyinshi ntago mwazimenya ariko zirahari nyinshi ndabasuhuje bariya bose bari Nairobi mwese mukomere hanyuma Sakuza Godanse turagusuhuje atamahoro abe muri mwe muze tubavumbure batazongera kutwihishamo dore ko batwihishemo kera komera cyane Sakuza Godanse Remy Uwimana Breze Sano Momo mwese turabasuhuje kandi tubifurije ikaze mukaba mwaje mukurikira Meya Gilbert hanyuma rero Deus Mvayo ati twabasuje PM Nanje Gardier ati mukomere bantu dukunda PM turagukurikiye UT4K ati sebo PM ugamba ki urakarama komera cyane rero mukomere mwese muze tutangire ikiganiro cyacu mukomeze mwinjire mu cyumba kirafunguye nta kibazo kirimo mufata imyanya mwifuza beka rero dutangirane na n'indirimbo nyine nkuko bisanzwe bigenda indirimbo yacu y'uyu munsi akaba ari sogokuru akaba ari indirimbo ya Masabo Nyangezi umwuka wa sogokuru nsindira abanzi unsindira abagome unsindira ababisha unsindira n'abagambanyi turagushimiye Masabo umucuranzi w'umuhanga reka rero dutangire n'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi turi buganire kuki ushize twasubitse ibiganiro bibiri tutabirangije twasubitse ikiganiro kuri Registe n'izandashyikirwa bo mu bwoko bw'abahutu bahisha abatutsi mu buryo bushoboka bwose mu gihe cya jenoside bakaba rero abo bantu barakoze ibishoboka byose bakabasha guhisha abatutsi bari barimo guhigwa kandi nabo mu by'ukuri barashoboraga kwicwa abo bantu bakaba barakoze uko bashoboye kose bagahisha iyo miryango twakozeyo igice kimwe umunsi rero turaza gukora ikindi gice cya kabiri gisoza kirya cya mbere kugira ngo turangize icyo twari twabasezeranyije tukaza kureba niba tubazuza gufita akanya ko tuganira no kuri Farije cyane ku kiganiro cya Farije akaba ari madamu Mayire wari wagisabye avuga ati ndashaka kuzaganira kuri Farije ariko mbona ataraza ubwo rero naba yaje turagitangira tuze kugisoza ariko naba ataranaza nabyo ntacyo turaganira n'ubundi ibyinshi tuba tubizeranyeho reka rero dukomeze ikiganiro cyacu na Tarisisi Munyahindi yari yavuze ko ari buboneke uyu munsi mu kiganiro nawe turacyamutegereje ubwo abazira nizere ko atari bwongere kuza dusoza ariko abazira turamwakira bakunzi bacu rero nimureke dutangirire kuri nkuko twabikoze ubushize kwerekana udupande tumwe two muri video ziheruka udupande twagiye tugaragaza nyine abo bantu Registe uko babayeho ubuzima bwabo ndagerageza kugenda nshyiramo uduce kuko sinabishyiramo byose rero mumfashe kugira ngo mwebwe muyikeneye muzajye kuyireba twebwe turashyiramo dukeya kugira ngo tuze kwihutisha ibiganiro bisoze hakiri kare reka rero ntangire kuri ako gace Tarisise niba utwumva wasuhuza abadukurikiye mbere yuko twavansa cyangwa se uraza kubasuhuza nyuma abona ukiri kuri mute uraza kubasuhuza nyuma reka tube tugiye muri video
Des gens se sont réfugiés à l'église, surtout les chrétiens, comme la famille de mon oncle. Ils se disaient, autant mourir dans la maison de Dieu. D'autres sont allés au stade, comme les autorités les y encourageaient pour mieux les protéger. Mais en réalité, c'était une ruse pour les forcer un homme à prendre sa femme en public. Et ensuite, ils leur ont coupé la tête. Et il n'y avait rien à faire. Toute son expérience de paysan. L'idée du trou m'est venue en écoutant la radio. J'avais entendu que les soldats creusaient des trous et qu'ils y restaient. Alors, pourquoi ne pas creuser un trou et l'utiliser pour sauver des gens? J'ai donc construit un trou comme une maison, avec une petite ouverture pour y entrer. Je l'ai recouvert de branches et de terre, puis j'ai cultivé par-dessus. Et c'est ainsi que Froduald va cacher 19 personnes. C'était là. On était ensemble, les garçons et les filles, et les dames. On était très serrés. On s'allongeait jusqu'à la sortie. Et au moment de vouloir changer, se mettre de côté comme ça, on comptait 1, 2, 3, et puis tout le monde le faisait à la fois. On a passé des jours comme ça, il pleuvait, de l'eau entrait. Même on mettait les mains comme ça pour avoir de l'eau à boire et puis on buvait. Ils rentraient dans les trous entre 3 et 4 heures du matin et n'en sortaient que la nuit, sauf quand les miliciens étaient dans les parages. Il a préféré nous mettre tout près du chemin pour ne pas soupçonner. On ne faisait pas de bruit. On se parlait. Construit ici en mémoire des 5000 Tutsis qui se sont fait massacrer dans l'église locale. Le professeur Kayishema se recueille devant le mur des noms de victimes. Il a coordonné en 2009 la seule étude universitaire sur les Justes. Elle en recense 270 et, faute de moyens, ne porte que sur 1/10 du territoire rwandais. Nous ne trouvions pas de terme, en français en tout cas, pour désigner ces personnes qui avaient secouru les autres, et nous avons emprunté le terme des justes à la dernière guerre mondiale avec les rescapés juifs qui ont été sauvés par des bienfaiteurs. Et ils les ont appelés les justes parmi les nations. Les justes en général, et c'est peut-être triste à dire, c'est des gens simples, des campagnes, qui n'ont pas une éducation très élevée. C'est ça vraiment le profil type. Parce que des intellectuels qui avaient fait des études élevées, eh bien on en trouve vraiment peu. C'est des gens qui ne se distinguent pas beaucoup de leurs voisins, mais au moment crucial, ils ont... En 1994, Froduald, l'ouvrier agricole qui cache des Tutsis, niho natwe tugeze ubushize ni naho nshaka ko dushyira umutima cyane. Ubuhamya bw'uyu mugabo ko yasobye abantu mwabyumvise, njye nari nzi ko ari 15 ariko yabivuze ko ari 19. Banyarwandakazi mudukurikiye, murebe inzu y'uyu mugabo, murebe ahantu atuye. Iyi nzu yatabaye abantu batabara ubuzima, ariko iyi nzu izamugwaho n'abana be, we abo yahaye ubuzima ntacyo byamumariye kuba byibura yarafashije abantu mu gihe igihugu cyakabaye kimwibuka. Murebe ahantu aba. Aha niho nshaka ko mushyira umutima. Ese koko uyu muco, ubu buzima, ibi bintu byatuma umuntu ubutaha hari undi muntu atabara ngo bimufashe, ngo wibukwe nani ugirirwe neza n'uwayagiriye abagira Imana, yego niko umugani w'ikinyarwanda bivuga. Ariko ntabwo iriya ni ka special. Umuntu uguhisha akakugaburira abantu 19 muri kiriya gihe,
akabashakira ibyo kurya agacukura umwobo ujyamo abantu bangana gutyo akawutaba. Abanyarwanda mwari mukwiriye gufungura amaso mukareba ibyo tubabwira. Tutsi dans un trou est père de 5 enfants et sa femme est enceinte du 6e. Un jour, 3 soldats sont venus ici. Ils me soupçonnaient. Ils ont fouillé toute la maison. Évidemment, ils n'ont trouvé personne car les gens étaient dans les trous. Alors, ils m'ont fait sortir. J'ai pensé qu'ils allaient me tuer, mais ils ont parlé et l'un d'eux a dit « On a fouillé partout et on n'a rien trouvé. » Franchement, vous pensez vraiment que ce gars-là peut cacher des gens et en plus les nourrir? Ils m'ont relâché. C'est un don personnel. C'est difficile. Joséphine va s'ingénier à se procurer de nouvelles embarcations. Grâce à sa débrouillardise, 10 autres personnes vont, comme Pierre, parvenir à rallier l'île d'Idjouy. Mais pour Thomas, âgé de 10 ans à l'époque, impossible de faire seul la traversée, de nuit, en ramant près de 10 heures. Alors Joséphine va l'emmener dans son village natal, un peu plus loin, sur les rives du lac. Je me sentais en sécurité chez Joséphine, mais dans sa maison. Vu la situation dehors, peut-être que d'aller là-bas, c'était mieux que de rester. C'était un enfant, il obéissait. Je lui ai dit, personne ne te tuera tant que nous serons ensemble. Et si on croise quelqu'un, c'est à moi de m'expliquer. Je me disais aussi, s'ils comprennent que nous prenons la fuite, ils nous tueront. J'avais très peur. Mais j'avais pas le choix. Elle m'a dit, je t'emmène dans ma famille, ils sont bien. Tu n'auras pas à te cacher et tu pourras même jouer avec les autres enfants de la maison. Je leur ai dit, cet enfant est de père Tutsi et de mère Hutu. J'en ai déjà sauvé certains qui sont partis en bateau. Je vous confie cet enfant, mais je viendrai le rechercher plus tard, car tout le reste de sa famille a été tué, et ils ont accepté de le garder. Je suis vraiment fière de ma fille. Vraiment fière. Celui de la dénonciation. Quand nous avons mené cette étude, nous avons remarqué qu'il y avait quand même bien plus de gens altruistes que nous n'avions pensé auparavant. Parfois, mes enfants me demandent pourquoi tu n'as plus tes parents, tes grands-parents et les autres. On leur dit, c'est à cause du génocide. Mais si on s'arrête là en disant que les Hutus ont tué des Tutsis à cause d'une politique, on oublie que c'est une Hutu qui m'a sauvé. C'est ça ma vie. Et maintenant, quand vous rencontrez Joséphine, qu'est-ce que vous ressentez? Je me sens comme quelqu'un qui rencontre son sauveur. Humainement, elle est mon sauveur. Donc vous pouvez le comprendre vous-même, le ressentir vous-même. Si vous revoyez celle qui vous a sauvé la vie, ouais, je plane. La seule chose que tu ne peux pas remplacer, c'est ta maman. Mais Joséphine, je la prends pour une maman, comme un modèle. Elle m'aide. Elle me donne des conseils quand j'en ai besoin. Vraiment, ça me redonne confiance en moi.
L'un de ceux que j'ai sauvés m'a donné une vache, une très belle vache. Et il a témoigné devant tout le monde combien c'est bon de récompenser les gens qui vous ont fait du bien. Rien ne vaut la générosité. Si injuste, c'est quelqu'un qui passe aux autres avant de penser à lui-même. Simba est injuste. Aujourd'hui. Yes, naha dusoreje rero ibice bikeya nagiye ntoranyamo muri iyi video yakozwe na mu buryo bw'amashusho na RFI mu buryo bwo kwerekana registre. Uriya mu professeur yabisobanuye, yavuze ko babuze terime nyayo ariko bakavuga ko ari abantu mu by'ukuri bafashe abantu bakabafasha muri kiriya gihe. Ariko kandi nagiye ntoranyamo n'ibindi bice byerekana ubuzima bw'abari abantu, ubuzima babayemo bumeze bute. Ese abo barokoye abo bafashije kurokoka barabafata bate? Ese bo babituye iki? Mwumvise ko umwe muri ba bantu yabashije kwambutsa abandi gohe ari we wenyine wibwirije akamuhima. Ariko reka wenda tuve kubo yafashe, wenda nabo ntibishoboye n'urugero, wenda nabo ntacyo bafite. Ariko leta yitwa ngo ifite ministeri cyangwa se komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ibana amamiliyoni n'amamiliyoni yinjira muri iyo ministeri. Yamariye iki aba bantu? Yabafashije iki ku buryo baba intangarugero mu banyarwanda bose? Nta kintu na kimwe yabamariye usibye kubabona kuriya bahagaze kuriya. Nta kindi ubushize narababwiye, babakoreye resansuma, barababarura, ikintu babaye ni certificat yonyine. Nta kindi kintu babamariye. Bariya ni abanyarwanda exceptionnel. Ni abanyarwanda ndetse baruta na za nkotanyi zivuga ngo zatabaye bari abantu zigize aba hero. Barifashe ibigirwamana ngo nibo batabaye, ngo nibo bagize, ariko bariya ni abantu batabaye abantu bya nyabyo, apana bya bindi by'inkotanyi zari zifite imbunda. Bariya ni abantu batari bafite imbunda, batabaye abantu, bahisha abantu, ariko nta kintu babamariye. No mu rwego rw'u Rwanda ntacyo babamariye, mu rwego mpuzamahanga ntacyo babamariye. Byose ni ukubera leta mbi, leta itibuka, leta idakunda abanyarwanda. Bariya nibo bantu bari gufasha mu bumwe n'ubwiyunge. Bariya nibo bantu bari gushyigikira iki gikorwa cy'ubumwe n'ubwiyunge. Ariko leta yarabisuzuguye, ibigira zeru, yerekana ko ntacyo bimaze. Reka nze mbaho ijambo namwe mu gihe cyo muvuga, hanyuma mu minota mikeya turareba indi video ijyaniranye na cya gitabo nigeze kubabwira, La où tout le monde sautait, nacyo kiri ku isoko, igitabo cya Jean Harrisveld, akaba yaracyanditse yerekana nawe registre, yerekana urupfu bamwe bagiye bapfa, bamwe banapfuye bitangira abatutsi ariko bakaba barapfuye nk'imbwa, nta muntu bibuka. Abandi imirambo yabo yamaze hafi cyumweru ku musozi, ariko biza kurangira imbwa ziyiriye. Hanyuma bene abo basaza, bene abo bagabo, bene abo badamu, nta muntu n'umwe abitaho. Ni abicanyi, ni leta nayo ivuga ko ngo yaje gusimbura abicanyi, ariko mu by'ukuri nkaba mbona ikora kimwe nabo, ndetse ahubwo no kubarenza. Reka rero mpijambo Tarisise wasuhuza abadukurikiye, noneho tugaha ijambo Marie Jeanne agakora commentaire kuri video ya mbere tubonye. Nagerageje kwivuga mu ncamakeya ibyari bikubiyemo, hari hakubiyemo biriya maze kubabwira, biriya bice bitatu nashakaga kwerekana ubuzima babayeho. Abo barokoye babafashije iki, leta yo ibafashije iki, bagiye babisobanura. Ndatekereza kandi ko abantu badukurikira benshi bumva ururimi rw'igifaransa. Reka nawe tuguhe ijambo, ugire usuhuza abadukurikiye, ubundi tujye kuri Marie Jeanne. Murakoze Jean Paul, mu kanya wari uri kumbwira ngo nsuhuze kandi utamfunguriye. Kandi twakubonaga. Mwambonaga nanjye mbareba, ariko kubera ko utari wanyinjije buriya ntabwo nashobora kuvugana, nakoragaho ntibikunda. Reka mbasuhuze rero, nsuhuze na Marie Jeanne nsanze hano mu cyumba.
suhuze n'abadukurikiye kuri chat n'abanyarwanda bose bari gukurikira kino kiganiro kandi bifuriza ikiganiro cyiza tugiye kurebera hamwe ibibera iwacu buriya twese turagenda tugira icyo tubyunguranaho ibitekerezo turebe niba hari icyo byatwungura cyangwa se niba hari inama dushobora gutanga. Murakoze cyane, karibu mu kiganiro. Ubwo niyo mistake yabayeho sinzi uko byagenze ariko nakubonaga nkumva ariko utabasha kuvugana ubwo ariko ibyo ni dekarage z'amashusho kukwinjiza ko nari nakwinjije ko ntiwatwumva ntakwinjije mu cyumba ntabwo wakumva tuvuga ntakushyizemo ntibishoboka. Ubwo rero reka tuhe Marie Jeanne ijambo nawe agire icyo avuga. Marie Jeanne, ijambo ni ryawe, ugira icyo tubwira kuri iyi video ya mbere tumaze kubona ya Registe, uburyo batabaye abantu, ubuzima babayemo, inyiturano yabo batabaye n'inyiturano ya leta yitwa ko ngo ari leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Urakoze Jean Paul kutwereka ayo mavideo ni byo bamwe bagerageje gukora mu gihe abandi bari mu kaga, none uti ngo inyiturano ya leta cyangwa se nabo bafashije nabo bakijije. Ngewe ndagira ngo ni yenda nanabihinira no mu ijambo rimwe rwose, no mu kanya twanabivugaga ko inkotanyi nta cyiza zizi gukora, kandi noneho uwo muco zaraje ziwanduza n'abitwaga ko ngo bari bafite ababakijije, ahubwo barahindukiye nyine bavuga ko babahishaga ariko ngo bakajya kwica abandi. Ibyo ni imvugo twagiye twumva igihe kirekire. Bikaba rero bibabaje kuba ibyo twagiye tunyuramo twese, buri muntu wese afite amateka ye kandi twese tuzi uko ibintu byagenze. Nta kintu kugeza uyu munsi imyaka igiye kuba 30 nta kintu byatumariye uretse kugenda birushaho kutugira babi, aho kugira ngo bidufashe guhinduka no kugira ngo twigaye aho tutakoze neza. Noneho nk'abo bariya Registe, abo bita Registe, bariya bagerageje kuba intwari, mu by'ukuri jyewe n'intwari kandi urabona ko ni n'abantu baciriritse bazantamenyekana zijya zivugwa muri Bibiliya, bamwe batazwi ko bariya nibo bazakuzwa. Nta muntu rero uzabahemba, kandi nta nubwo bigeze, ntekereza ko batigeze bakora bashaka ibihembo, ahubwo bakoze kubera ko ari abantu. Haba rero numva icyo twabigiraho ngewe ni buriya bumuntu tugomba kongera kubaka. Numva nta yandi magambo umuntu wese yabona avuga arenze kuvuga ubumuntu bwa Kizito yaririmbye amaze kubona ubugome bw'indengakamere. Numva rwose abanyarwanda bose bumva bagamije gushaka gakondo nk'uko tubivuga, dushaka igihugu kirimo ubumuntu, dushaka igihugu tuzicarana twese ku gicaniro tukota ubumuntu, ntitwota ubwoko, ntitwota akarere, tukaba abantu. Ibihembo by'abantu byo ntibishoboka. Inkotanyi zo ntuzigire ugira igitegaho, uretse n'uriya se abo bo Anteregiyome bo bajya bavuga ngo barokoye, bo mubona babayeho bate? Kandi biyitirira ko bariho kubera bo, babayeho bate? Igihugu cyose kibayeho gite? Bariya abantu ntago baje kubaka igihugu, bariya abantu baje gusahura. Iriya ni bande y'abakrimineri, nta kindi kintu nabona mbavugaho. Gusa twebwe tubibona nk'uko Munyankindi avuze ngo ni iki byatwigisha kugira ngo tubashe kuzubaka cya gihugu. Ari nayo mpamvu iyi myaka ngewe nemeza ko 30 igiye gushira nta kintu abantu bageraho bizungurukaho, ni ukubera ubumuntu bwabuze. Bwarabuze rwose, kuko ndabivuga kandi ndanabishimangira, ndanabyemera pe. Ngewe mpora mvuga ngo nta kuntu wavuga ko bakwishe hanyuma warokoka ukabona abandi bitwa ko bakurokoye bica abandi nabo barokotse mu by'ukuri, kubera ko nabo babazize icyo bari cyo.
ugaceceka n'uyu munsi tukaba tugiceceka noneho tukagambanirana tugakora ibintu byose byangwa bigayitse mu maso y'isi no mu maso y'umuntu uwo ari we wese imyaka ikaba yabaye 30 mu by'ukuri iyo tuza kuba abantu ubu bwicanyi bukomeje bugeze muri iyi myaka abantu bakaba intwari koko bakaba registre nk'abariye ibi bintu byari kuba bigikomeza aho ngaho ni ikibazo mbaza umunyarwanda uwo ari we wese kandi twese twigaye tubyumve ibyo duvuga ibyo byose ibyo dukora ibyo byose tumenye ko twese tubifitemo uruhare tugomba rero kwigaya tugacana cya gicaniro cy'ubumuntu akaba icyo tuzicaraho kugira ngo tubashe kubona u Rwanda ibyo bintu bitabayeho ntabwo u Rwanda muzarubona ntabwo tuzarubona nanjye ndishyiramo nintaba umuntu nintaharanira ko umuntu wese agomba kubaho mu bwisanzure bwe n'uburenganzira bwe bwose nta gihugu Imana izaduha ibyo ndabyemera 100%. Abanyarwanda nibace bugufi batege amatwi bamenye icyo bagomba kumva ubutumwa bwaratanzwe Kizito yarabutanze utazabwumva simvuga ngo bamukurikire yaje ari intumwa arabizira ariko ubwo butumwa bufite agaciro gakomeye n'abariya rero ibyo bakoze kiriya gihe ni message ikomeye ku munyarwanda uwo ari we wese ari uwo barokoye ari niyo leta yitwa ko ngo ihagarariye Jonsepa cyangwa ngo yaje guhagarika icyo ahubwo yaraje gukomeza ibyo ikora ngewe ntago mbyemera rwose bazambabarire kuko uyu munsi abanyarwanda baricwa kandi izo ntera hamwe zagiye kera murakoze n'abandi nibagira icyo bavuga utarasubiza mikoro nagira ngo nkubaze akabazo kamwe bari abantu wababonye baravuga ko ngo bakoze resansuma bakabona 270 ariko ari pariti ntoya bakozeho ntago babashije kugera ahantu hose buriya wowe Marie Jeanne umuntu agufasha akatuvuge reka tuvuge tuti Marie Jeanne tumugize wenda president wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda bari abana akabagushyira mu ntoki nagira ngo dukebure karagatsiko cyangwa twereka abanyarwanda ikintu abantu bari gukoresha bari abantu wari kubakoresha iki bari abantu wari kubamaza iki wabagufata akakubwira ati dore aba bantu bitwaye gutya na gutya ubuhamye bwabo dore ngo buriya burahari n'abaturage basanzwe uwo wari kubakoresha iki urakoze Jean Paul nubwo ntago ugira inama agatsiko ibyo gakora ni gahunda yazo ari nkanjye yenda mvuge nkanjye ubwanjye abantu nk'abariya bari abantu n'ingenzi ku gihugu bari abantu nibo bari gufasha n'ubumwe n'ubwiyunge nko muri cya gihe cya gacaca bari abantu bari kubafasha byinshi aho kugira ngo baze bahimba ibintu bagamije kugira ngo bagire abo sinzi batindahaza cyangwa bacecekesha cyangwa se bambura ijambo batesha agaciro kuko gacaca mwarabibonye ko yagiye itesha abantu agaciro bariya nibo bari kubaha umurongo nyawo bariya nibo bajyanama nyabo bari gutumana bwa bwiyunge n'umwe n'ubwiyunge bugerwaho mu by'ukuri ariko urebye ukuntu babayeho donc ni ukuvuga ngo bo ni ukubivuga mu magambo ariko niko inkotanyi zikora ibyabo ni amagambo ibikorwa ntabyo ni uko bimeze ari nkanjye ariko bariya bari kuba intangarugero bakaba ari bo abanyarwanda bareberaho bakabagira n'inama bakajya babagira n'inama mu kubaka ubumuntu ndumva niba ngushubije ariko njye ku bwanjye niko mbyumva n'abandi baza gutanga igitekerezo cyabo uko byagenda ariko bariya abantu ni ingenzi ni nabo dukeneye urakoze rwose wansubije nabyumvise uravuga uti ni intangarugero nibo bari gufasha muri gacaca nibo bakabaye bafasha ubumwe n'ubwiyunge muri cya gihugu cy'u Rwanda harimo ngo amakarabu y'ubumwe n'ubwiyunge ku bigo by'amashuri hehe Kizito Mihigo yari yagerageje bari abantu nibo bari kujya bajyanwa muri prison bakajya kwigisha gusobanurira abanyarwanda ubumwe n'ubwiyunge nyabwo ubwo ari bwo bari abantu nibo bantu bakabaye baba ishingiro ry'imibanire y'abanyarwanda ndetse n'icyo twita bravure n'icyo twita ubwitange nyabwo bwo kuba mu bihe by'akaga mu bihe by'amakuba mwese mugeramiwe mwese mugiye kwicwa harimo abantu bavuga bati ubuzima bwacu ntacyo butubwiye reka dutabara abandi mu by'ukuri kirya gihe buri muntu wese ari kandida yo gupfa
waba uhigwa waba udahigwa waba uwanze kwica yaba uwica kirya gihe buri muntu wese yari kandida wo gupfa kubirenga rero umuntu ntasova amagara ye akajya gutabara abandi harimo ubutwari kandi wanabivuze neza Marija wavuze uti uyu munsi iyo tuba dufite abantu benshi nk'abariya ibirimo kubera mu Rwanda ntabwo byakabaye birimo kuba ntabwo Kizito yakabaye afatwa kuriya ntabwo bakabaye bahiga abantu bukware abandi bantu barebera bakanuye amaso nta kintu barimo gukora reka tugusuhuze mwe Mayire karibu mu kiganiro wasuhuza n'abakunzi baradika. Mwakoze cyane ndabashuhuje kandi mwakoze gutangira ikiganiro nubwo nari ntarahuguka aho narindi murahazi ndabashimiye ko mwahabaye abakunzi baradikamba ndabashuhuje hanyuma nabo twimukanye tuvana ku isi nijoro ibyicaro nyine ni mutuze mukurikire neza ikiganiro ndumva nta byinshi ndabaye ikaze gusa mu kiganiro. Murakoze cyane turagushimiye nta no kunywa ka cyayi nta no kunywa ikivise wimura ibyicaro karibu ubwitange bwawe ni ingenzi komera. Reka rero twumve na Tarisisi urabivugaho iki bano bantu Registe ni intangarugero ni abantu b'indashyikirwa ngewe niko nabita wabonye ibyiciro bitatu nerekanye ubuzima uko barokoye abantu uko bagiye babigenza bakatabara abantu bamwe batwa imyobo abandi bafata amato abandi bakora uko bashoboye bakajya babahisha nko kwa Gisimba bakabahisha mu kandi kumba hirya gutyo bakaza bakabona abana ariko inyuma bashyize akabati ku rugi abantu bari mu kandi kumba gatoya noneho ubuzima babayemo uko bagiye babayeho buri wese ubuzima bw'ababonye noneho n'inyiturano bano bantu babonye inyiturano igiye kuko kuba yanyiturano y'isi ijambo ni iryawe bwana Tarisise Munyankindi. Murakoze Jean Paul iki ni ikibazo giteye agahinda kucyumva kuko buriya twagize ibyago byo kutagira leta kuko buriya iyo tuza kuba dufite leta ntabwo tuba turi kwibaza ibibazo nk'ibi ngibi kuko ibyago u Rwanda rwanyuzemo rwari rukwiye kubona leta ifite umutima wa kimuntu ishobora gushyira imitima y'abanyarwanda hamwe gufata uburyo abanyarwanda bari bamaze kubabara ugafata ubutegetsi wamara gufata ubutegetsi aho kugira ngo wunge abanyarwanda ahubwo ugashaka kubabaza n'abatarababaye ni ikibazo gikomeye cyane kuko buriya abariya bagaragaye ntabwo ari bo bonyine bakoze biriya hari benshi cyane badashobora kuboneka ngo babivuge ariko ntabwo navuga ko abanyarwanda ntabwo navuga ko ari indashima ngo mbe nabigereka ku batutsi barokowe n'abahutu kuko kuri bo ubwabo bagombaga kuba bashimira babarokoye ariko kubera kugira leta mbi kuba bitarabaye rero ntabwo ari ibyabavuyeho kuko bakoze ibyo leta yabahatiraga kubera inyungu yari bifitemo kuko nanjye hari benshi cyane nzi n'abo duturanye benshi cyane barokoye abantu nigeze mbivuga ko hari na mubyara wanjye warokoye abantu kandi agafunga imyaka 15 kandi afungishijwe na bamwe mu bo yarokoye ni benshi cyane byabayeho biriya ariko ntabwo nabibara kuri abo bagiye babivuga kuko niko bategekwaga rimwe bakizezwa ko nyine ari ubutegetsi bwabo bagomba kuburengera cyangwa se abandi bakabumvisha ko abo ngabo babarokoye atari abantu batagomba kubaho bakabyumva gutyo ariko ntabwo nabigereka nyine kwabo ngabo ni ibintu wavuga ko ari leta yabikoze kandi nibyo byari mu mugambi wayo kuko bwa leta ya FPR ntabwo yifuzaga ko hari umuntu uba yararokotse mu bantu bari muri kiriya gihugu niba rero hari uwarokoye abo bantu urumva ko yari yakoze icyaha kumva ko FPR yari ifite gahunda yo kugira ngo ize yice abantu bari isanze mu Rwanda kandi igomba kubona ibyaha ibashinja hakaba hari ugomba kubakuraho ibyo byaha ni ukuvuga ko abaga barengeye badashobora gupfa ibyo rero ntabwo byari gushoboka ku butegetsi bwayo niyo mpamvu yagiye ihatira bari abacikacumu
gukora ibintu bidakwiriye ngo bajye gushinja ababarokoye aho kugira ngo bashimirwe. Hari ingero nyinshi ubushize twavuzeho, twabonye no mu burugumesitiri wo muri komine, niba nibuka neza, komine Giti, witwa Sebushumba Edouard, nawe warokoye abantu agahabwa n'umudari, ariko nyuma akaza kwicwa nyuma yo guhabwa umudari. Hari undi muntu ufungiye hariya mu Bufaransa, nawe urumva narakatiye imyaka iri hejuru y'10, umusore witwa Muhayimana, nawe warokoye abantu ku Kibuye, yari umushoferi wa Dr. Kayishema wari perezida, yarokoye abantu abavana hariya Mwemayire, avuye mu kiganiro cyari kiri mu buhamya, avana abantu hariya ku Kiliziya no kuri Home Saint François, akabambutsa akabafasha kwambuka bagahungira ku Ijwi, ariko kubera ko yanze gufasha kariya gatsiko gushinja ngo Abafaransa ko ngo bagize ngo uruhare muri jenoside, yahimbiwe amadosiye, bifashisha n'ubundi muri ba bandi yagiye arokora, bajya kumushinja. Ubu ngubu yakatiwe imyaka iri hejuru y'10 mu Bufaransa. Urubanza rwe ntabwo rwarangiye, ariko ari mu kibazo gikomeye, kandi nawe ni umuntu wakishije abantu benshi cyane. Nuko rero nyine leta y'amashitani niko ikora, ntabwo yifuza ibyiza, nta cyiza cyayivaho, ni ugukora ibintu bibabaza abantu. Ikibabaje ni uko kuba barabikoze bakaba nakibikora imyaka ikaba irenze 20 n'ingahe, bibaza aho bazagarukira. Yenda umuntu yavuga ati bakigera ku butegetsi, yenda bari kubikora bavuga bati turi kurengera ubutegetsi bwacu tugira ngo yenda bufate bone ingufu, ariko kumva ko bashobora kumara imyaka 30 ari icyo kintu bagambiye, aricyo kintu bagenderaho badahinduka, ni ikigaragara ko umugambi wabo waje ari uwo gutsemba Abanyarwanda bari mu gihugu nta n'umusigaye, bagasigara aribo bariho bonyine. Noneho rero urumva ko nyine kuvuga ngo hari uwo bashimira waba waragize igikorwa cyo kurokora abantu, uwo muntu sinzi uko yaba, sinzi umwuka wera yenda hari yabagendereye, yenda hari babivuga, ariko rero sinzi ko banawakira uwo mwuka, kuko urabyumva n'ubu ngubu n'abagerageza kugira ngo bavugire abo bashaka kwica, wabonye ko bahita bahindurirwa ubwoko, bagafata amazuru yabo bakayagira manini. Murazi byo kwa Idamange, murazi ko yavuze ati nyamara ibintu bimeze gutya, bahita bamuhindura nawe ngo n'uwo mwabo ngabo n'abahita bamuhindura umuhutu. Ubwo rero kumva ko rero hari ikizima cyabaturukaho muri kino gihe ni ibintu bigoye, ariko Abanyarwanda dukomeza kubwira nibumve ko nta Rwanda rw'abahutu bonyine ruzabaho, nta n'u Rwanda rw'abatutsi bonyine ruzabaho. Bumve ko niba twarahemukiranye, icyiza ari uko tugomba kwicara hamwe tukabiganiraho, tugasabana imbabazi, tugafata icyerekezo cyo kubaka u Rwanda dufatanyije, ibyo twanyuzemo tukabyibagirwa. Naho nihagumya kuza kuvuga ngo wankoreye ibi ngibi, undi ngo wankoreye ibi, tuzahora twicana, ntaho bizatugeza. Aba rero numva Abanyarwanda bagombye gushyigikira igitekerezo cy'abagiye babyitangira nka Kizito Mihigo, n'abandi bose bagiye bashyigikira ubumwe n'ubwiyunge, kugira ngo tuve mu bibazo turimo. Naho ubundi ndumva ntawe uzabyungukiramo, ndumva Abanyarwanda twese niba tudafashe icyo cyemezo, nta n'umwe uzabyungukiramo, ni twese tuzahomba. Ibyiza rero ni uko twumva ko tugomba gukora igikwiye, uwagize neza akabishimirwa, uwagize nabi nawe akabigayirwa, uhanwa agahanwa, ubabarirwa akababarirwa. Numva ari byo byakubaka u Rwanda rw'ejo, kandi ruzagirira akamaro Abanyarwanda bose. Murakoze. Urakoze Tarisise. Ruwini ukuri aravuga ati Tarisisi abo muri Giti pourtant inkotanyi niho zamariye abantu ubwazo, barimo abihaye Imana benshi n'abafaratiri. Umusaza Padiri Mudashimwa zamwishe nabi, Giti yarimbuwe na Mukotanyi.
urakoze cyane Ruwini ukuri yakunganiraga aho wari wavuze iriya komine Giti avuga ati inkotanyi nizo zahisha abantu interahamwe nta muntu zari zahishe bitewe kandi n'uwo mu burugumestre ndetse bitewe n'abaturage uburyo bitwaye baho ngaho. Reka tugushimire nawe mubaze kimwe na Marie Jeanne bari abantu bagushyize mu biganza Tarisisi Munyankindi wakabaye bakoresha bari abantu bashyize mu biganza nk'uko Marie Jeanne yabivuze nibo baba basaje b'igihugu kandi bakagirwa n'intwari zajya zibukwa igihe cyose hashyiraho ndetse n'umunsi mukuru wo kujya babishimirwa hakagira ibirori bibakorerwa kuko n'intwari umuntu ushobora kurokora amagara y'abantu nta kuntu asa kuko amagara y'umuntu ni ikintu gikomeye cyane nabafata rero nk'intwari kandi bakagira n'uruhare runini mu kunga abanyarwanda mu rwego rwo kugira ngo ubumwe bw'abanyarwanda bugerweho. Urakoze cyane uteye mu rya Marie Jeanne kubagira intwari urakoze cyane. Ijambo ni ryawe mwe Mayire twakomeje icyiciro cya kabiri igice cya kabiri cya kiganiro twari twatangiye ba Registe twerekanye ibindi bice bitatu bikigize igice cyerekana ubuzima babayemo wa mugabo watabaye abantu 19 nge nari nzi ko 15 none babaye 19 hanyuma twerekana abana be n'inzu wabayemo n'umuryango n'inzu atuyemo ukuri ni bya bindi wa mugani w'ikinyarwanda uvuga ngo isi ntigira inyiturano. Urebye iyo nzu abantu 19 baharokokeye nubwo bajya kumuha umuganda reka tuvuge ko nta n'ubushobozi afite nubwo bagenda bakamuha umuganda bose bakahateranira bakavuga bati reka dukate urwondo duhome dutere igishahuro tugire dute ntabwo cyarangiza icyumweru inzu batayisakaye bagakusanya wenda bagashyiraho amategura mazima inzu ikongera igahagarara ariko inzu irenda kumugwaho abana bararwaye bwaki umugore atwite inda ya 6 n'ubuzima bukakaye n'ubuzima bukari abayemo n'abandi twagiye twerekana ko nta nuriya mukecuru watabaye abantu bamwe bambutsa mwijwi abandi abajyana iwabo havuka nawe ubuzima bayemo n'ubuzima budakwiye abantu nk'abo ngabo nawe wagira icyo utubwira ijambo ni ryawe. Yes urakoze cyane kuvuga kuri bari abantu barokoye abandi mu gihe gikomeye nka kuriya ni ibintu bari abantu bari bakwiriye gushimirwa bihagije nimba koko abari bafashe igihugu nk'uko bibeshyeraga icyo gihe nibwo twari kuvuga ko ibyo bavuga yenda bifitanye isano n'ukuri iyo barimo kuvuga ko baje gutabara abatutsi bari barahejejwe inyuma batahabwaga ibi na biriya baza bakabona umuntu witanze mu gihe cy'amasasu n'interahamwe zimeze kuriya n'imihoro n'ibyuma n'ibihiri birimo imisumari kandi bagusangana umuntu wahishe bakakwicana nawe umuntu wafashe inisiyative nk'iriya abo bantu biyita abatabazi biyita yenda nimvuga abatabazi barumva ko ari ya leta ibyo biyita ibyo ari byo byose ko biyita amazina meza biha iyo biba koko ari byo ibyo bavuga babwira abantu ngo baje gukora iyo biba ari byo twari kubona diferanse ariko siko bimeze ahubwo ni bya bindi bariya abantu babiciye umugambi ni nacyo gihano barimo bishe gahunda banayishe batayizi ntabwo bari bazi ko inkotanyi ziri kurwanira ko abatutsi bari mu Rwanda bashira ntabwo barokoye abantu babizi bo bari bazi ko barimo gukorera Imana bamwe n'abakristo abandi n'abayisilamu abandi aho basengeraga ari hose hari ibyo bakoze bumva bemeranya n'umutima wabo ariko hari umuntu wifuzaga ko abo bantu bashira ntabwo yari kuza ngo abahembe yabagize kuri uyu bareba nyine ni kuriya nta kindi kintu kirenzeho inkotanyi zikora ibinyuranye na biriya ntabwo tuba turi kuzivuga hano ibiriya zakoze nibyo bikotanye kuriya zikora nimba zifata Rusesabagina wakijije abantu 1,200 zikamugerekaho ibyaha zikamugerekaho n'amafaranga ntabwo zamugeretseho ibyaha gusa
zikamugerekaho n'amafaranga na private jet. Nta kindi kintu wakwegispektinga azakora. None niba Rusesabagina agomba gucirwa urwa burundu, bo ubwabo bamucira 25 bagera mu rugo bati wapi twaciye mikeya, nabo barabizi ko 25 mu buzima bwe ashobora no kuba nta niyasigaranye, ariko bati oya reka dusubire tujye kumukatira burundu. Burundu yenda nita, burundu yenda nicu, burundu nta muntu uzi yari, kuko burundu irangirana nuko ubuzima bwawe burangiye. Ushobora no kurangira mu kwezi, ushobora no kurangira mu myaka 50, ariko yo bakase ngo burundu ngo kuko 25 bumva idahagije. Gusa ikindi kintu utegereje ku Nkotanyi n'iki ntacyo. Mwabonye bagisimba ngira ngo ubwo nabo mu berekanye bari abantu abasaza amatama yaratendeye barwaye bwaki, ibintu niyo batagira icyo baba, ariko bakabarekera uburenganzira bwabo, bakabarekera kubaho ariko ntabwo byari gukunda babyimye n'abandi banyarwanda, bagomba kubahondera hamwe rwose. Nta kindi kirenze biriya Inkotanyi zari gukora, kuko bari abantu bitambitse mu mugambi wazo. Uyu munsi ndabivuga nk'umuntu byemeza, kubera ko nimba umuntu ahagarara ku kiriyo cya mukuru cya murumuna we wapfuye utari bugaruke, atari kubwira ngo yikosore, akamubwira ngo mperuka kumumenya, akavuga ngo mperuka kumumenya muri 59, ngo nyuma yaho ntago muzi. Ubwo se ikitumvikana ko bifuza ko dushira ni ntago bizagomba, ahubwo kuba bagihumeka nabyo ni igitangaza. Bagombye kuba baranabisha, ariko buriya basanze kubicisha inzara ariko kubica nabi, kuko uyu munsi uramutse uvuze uti nihagire abandi bantu cyangwa se hari ikintu icyo ari cyo cyose kibaye, ntabwo umubare nk'uriya twabonye kiriya gihe w'abarokoye abandi uyu munsi ntawaboneka, ntawe ushobora kuboneka, kubera ko byonyine no kugirira umuntu neza bisanzwe, atari ukuvuga ngo uri kumukiza imihoro, amafuni n'ay'Inkotanyi, uri kumukiza nta mpongano. Ntabwo uyu munsi wabona umuntu uvuga ati uwo muntu nabonye aca kandi amubitse mu rugo, ntabwo wabibona. Uyu munsi naho uri gusa nta kintu kibugambiriye baragutunga urutoki bati dore abandi bazamuye, dore ibendera ryazamuwe ntiyatangira isabukuru. Ibyo bintu ntabwo mubizi, ngo ntiyatanze isabukuru ngo ibendera rizamuka. Kubera iki? Hari abantu bashinzwe kureba n'incuruhumbye kugira ngo babikurebe bihinduke icyaha. Ubwo rero ahubwo kuba n'uriya mubare warabonetse ntabwo bababaruye bose, ariko n'uwaba yarambukije umuntu umwe ku mugezi runaka akamushyiramo ubwato cyangwa se imbizi akamuheka ku mugongo akamurenza aho ngaho, niyo yaba yarokoye umuntu, ntabwo uyu munsi twabona n'urokora umwe. Uyu munsi abanyarwanda dufite niba abandi leta yiyamirira ku byaha yaguhimbiye, bo bagahita bahagarara hariya bavuga ngo ngo n'ubundi yari yarananiranye. Mbese ntibashobora kubona ko wari umuntu muturanye mutemberana mubanye. Oya, leta ipfa kuvuga gusa ko uwo munsi yagushyize kuri liste noire, nako ngo warenze umurongo utukura. Reko imirongo nayo imaze kuba myinshi, abarenze imirongo itukura ngo simbese ni birebire, hari abarenze imirongo, ngo hari abataye umurongo, ngo hari n'ingwiza murongo. Iyo mirongo nyine ngo uwo munsi ngo wawurenze, abaturage bose bagahita bawukurenza. Gusa abo ngabo nibo bagutabarara, abo nibo baguha akayira se. Umva abanyarwanda, Inkotanyi ntago zatwishe gusa zaranaturuze. Murakoze. Urakoze mwe Mayire, urakoze cyane. Inkotanyi ntago zatwishe gusa zaranaturoze. Ni birakaze, ntabwo byoroshye. Nagira ngo nkubaze nawe rero nk'abandi cyokora woweho biri mu nshingano zawe, uri muri Ministere y'ukuri, amahoro n'isanamitima, ukaba mu by'ukuri bari abantu bari mu nshingano zawe. Bari abantu rero gira icyo ubwira abanyarwanda mu gihe uzabonye ubushobozi, ko ndabizi nyine ko nta bushobozi ufite uyu munsi. Bari abantu umunsi uzabonye ubushobozi uzabakoresha iki gituma mu by'ukuri bakora inshingano zabo nk'abanyarwanda b'indashyikirwa
mu buzima bw'abanyarwanda. murakoze cyane. Ngize icya mbere nasaba Imana gusa kuzabakomeza icyo gihe kikazagera hari abagihumeka, hanyuma bibaye koko umuntu akagera aho hari icyo yabamarira, cya mbere wabondora, kuko murabona ko nabo kuvuzwa nabo kwitabwaho mbere na mbere y'uko ugira n'ibyo ubagororera, ariko wabanza ukabitaho, kuko murabona ko hafi ya bose bafite ubuzima buri mu manegeka. Wabanza nabanza nkabitaho, ibyo byavaho nkabagira abantu. Hari ibintu byagiye biba bagakora abantu ngo ni inararibonye, ni ikirarya babita bariya muri za gacaca bitwaga ngo iki? Inyangamugayo. Inyangamugayo. Bariya ni inyangamugayo mu by'ukuri. Nibo bantu wagisha inama, nibo bantu wabwira uti dore aho abaturage yenda baturanye namwe hari abarimo gupfa ngo isambu, hari uwagurishije ahantu kabiri. Abo nibo ba bantu baba bari buvugisha ukuri, kubera ko n'igihe gikomeye bakoresheje ukuri. Abo rero ni abantu n'ubundi wagira inararibonye, wavuga uti urabona gacaca yararangiye, baranabarenganya ntibagira icyo babamarira, ariko ari ibihe bikeneye abantu bavugisha ukuri. Nibo naheraho nkabashyira muri pozisiyo zishobora nibura kunga abaturage mu bito no mu binini. Kuri iyi mibanire y'abantu ntazibana zidakomanya amahembe. Ushobora gusanga tugeze mu gihugu umuntu akavuga ati ngewe iyi nzu yanjye nayisize aha, yari iyanjye, kandi koko turabizi, izo nyangamugayo zirabizi ko yari inzu yawe, ariko hari inkotanyi yayiguze iyigurisha indi, ubu inzu igeze nko ku muntu wa 4, cyangwa se baranayishenye bahubaka indi. Abo bantu nibo bantu bazi ibyahabereye, abo nibo batanga amakuru. None se ntabwo tuzagera hariya ngo habure konfuri z'imitungo y'abantu yatwawe n'uyu ikagurisha uriya nawe akayigurisha uriya. Ibyo bintu ni ibintu bikeneye abantu bazabisesengura. Abo rero nibo bantu dukeneye. Ntabwo dukeneye kuzumva umuntu uri mu babigurishije ari buza no kuduha umurongo w'uko biri bugire. Uwo muntu wabigurishije ufite uko yabihuguje abandi, ntabwo ari we tuzakenera. Uwo muntu wagiye mu kwaha kwa FPR akayifasha kugira ibi na biriya, ntabwo ari we uzakenera. Aba rero ni abantu ubundi umuntu agize Imana babungabungwa ubuzima bwabo bakazaba bagira, kuko abantu nka bariya ni bakeya. Tugize Imana nibo badufasha gucambura ibi bintu, kuko ni nko kuvangura biriya, simbizi, ni nko gufata, ni nko kugosora kugira ngo umenye ibizima n'ibitari bizima. Hari abantu ibyo byose bari hariya basigaye aribo jisho ryacu ry'igihe kizaza. Bariya rero simbivuge gutya ngo barare babishe, ngo kugira ngo batazadufasha cyangwa batazaba registre nk'uko bari bameze. Urakoze Mwemayi. Ntacyo babatwara bariya abantu, ni inyama y'agasi. Bariya abantu barokotse kirya gihe kandi batabara. Bariya abantu umubyeyi agashora amato mu Kivu akagenda akambutsa abantu, undi nawe agacukura umwobo akagenda akatabamo abantu bakazavamo ari bazima. Abasirikare bakaza bakamutwara bakagenda Imana ikabateza umwiryane hagati yabo, tumwice two kumwica. Uyu muntu murabona ko twasatse inzu tukaburamo umuntu n'umwe. Si uyu muntu murabona yagaburira abo bantu murimo kumushinja. Byarabizwi ko abahishe, ariko igihanga bakakibura, bakabura igihanga. Kuko urumva ntabwo bapfuye kuza kumusaka gusa, abantu bari babihwihwishije buriya. Ubwo rero birangira batamwishe, birangira batamurashe, bamusubiza mu rugo. Ibyo ni ibintu buri wese abona ko bari abantu nta kintu bishobora kuba. Uravuga uti jyewe nka minisitiri w'ukuri, amahoro n'isanamitima, bari abantu ndabanza nyine kubasabira ubuzima long vie, koko nibyo, hanyuma no kubitaho mu buzima busanzwe. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane.
c'est très important kuko njyewe ndashaka kubabwiza ukuri ko nta nubwo naha inzu umuntu wacitse ku icumu uriya muntu atarabona inzu. Sinzi niba icyo kintu tucyemeranyaho. Ntago nakubakira umudugudu umuntu yatabaye kandi uwamutabaye ntafite aho kuba. Ntabwo ibyo bintu bifite sanse, nta sanse bifite na noya. Kuba njyewe mfite umuryango w'abana 5 narahisha abantu 19, ba bantu 19 bakubakirwa kubera ko wenda batishoboye, hanyuma wa wundi nawe utishoboye wabahishe ntiyubakirwe. Nampo reka ngukosore gatoya. Abo bantu 19 nabo ntibubakirwe. Mukanya umuntu yagaruka nanone kubyafa nabonye kuri titre harimo farije n'ibiki utaza kuyiha credit ko abo bantu 19 yabubakiye. Muri abo bantu 19 niba banababaye benshi bashoboka baba barubakiwe ni 2 cyangwa 3. Uwo muntu rero ntabwo n'ubusanzwe n'abagenewe uwo mushinga ntabwo ibyo bagenewe babibonye. Ntabwo rero abo bantu bibye abo bise ngo abo basabishije bavuga bati dore abacitse ku icumu ngaba tugiye kubakira, barabasabishije ibyo babasabishije barabyakiriye, nabo ntibabahaye ukumva bazasagurira uwabatabaye. Iziriya ngegera biriya bisambo ntabwo ibyo bari kubikora, nabo bayasabishije batabibakoreye. Ibyo ntabwo byo byari gushoboka. Yenda mu gihe cyaza abandi bajya gukora ibintu mu buryo buri bwo babanza uwo nguwo. Ariko se bariya barya n'impinja bakarya n'abana batoraguwe mu muhanda, umwana yabaza ati se ko bambwiye ko ababyeyi banjye bapfuye batya na gutya mu ntambara, amakuru yenda umwana aba twabwirwa n'iki kutari umuhutu. Abo bantu niba urimo kuvuga ngo yewe ntacyo bari kubamarira, nyine ni kuriya. Ziriya nizo nkotanyi. Iyo zikora ibinyuranye na biriya zari kuba zitakitwa inkotanyi, zari kugira irindi zina, ariko ni inkotanyi. None se bariya abantu ko atari na benshi, n'abantu mwe bari abantu ko atari benshi, bari abantu ko ari abantu wakuba nta nubwo wakwiye kujya kubasabira amafaranga. N'abantu n'ubundi wafasha no muri budget ya leta n'akarere n'umurenge ubwabo wabubakira ahantu bari, babubakira bashaka n'imodoka bayibaha bakajya bazenguruka akarere kose bigisha ikintu bita ubumuntu ubwari ubwo nibwo baba bakiza. Ariko nyine nk'uko bivuga ntabwo bifuzaga ko babaho kamemu bo. Ubwo wenda nge navugaga ntari ngewe icyo nakora cya mbere kandi cyanagirira akamaro abanyarwanda, cyanagirira akamaro niyo leta, kubera yuko aba ari abantu bafasha leta cyane kurenza nuko ibyo leta yo yaba yabafashije. Niba koko bashaka kubaka igihugu cy'abantu babanye mu mahoro, kimwe nk'uku nubwo tuvuga bariya, ariko nzi neza ko n'ubu ngubu harimo abantu nubwo tutabamenya, ariko harimo abantu bagiye batabara abantu n'uyu munsi bakibatabara. None se ntabwo mujya mwumva kese zaba ntuzu uyu nguyu bakabuye Sebarenzi bari mu nteko, abantu bamukijije bakamuzingazinga muri matora bakamusohora mu nzu bakamutwara, kandi bazi neza ko abasirikare bahagaze ku muryango bakamupakira imodoka bakamutwara. Abo bantu ntabwo umuntu yavuga ko ari basobye ubuzima bwe, ari intangarugero. Ntabwo abo bantu bakwigisha ubumwe bw'abanyarwanda. N'abandi bagiye batabara abantu cyangwa n'ububaki batabara baba bari bukwice bakakuburira. Abo bantu tuzabarosansa, tuzababarura kandi tuzababona. Abantu bashobora kuba agashobora kuba ari n'akantu gatoya ariko kakagucira icyanzu gituma ubuzima bwawe burokoka, gituma ubuzima bwawe buva mu kaga. Abo bantu bakwiriye kumenyekana bakazashyirwa mu ntwari kandi bakazahabwa ibyo bagomba guhabwa bibafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi mu rwego rwo kudevelopa umuco. None se wa muhungu wo mu Bufaransa yitwa nde, izina rye ndaryibagiwe, umwe watabaye umwana agiye guhanuka kuri etaje, bamuhembye ibintu bingana iki? Uriya muhungu yari Sanzaburi, nta nationality yagiraga, kuri bari nta nationality yagiraga, nta kintu na kimwe. Yahise ajya mu mateka, perezida w'Ubufaransa aramwakira, yasubye umwana umwe.
yasovye umwana umwe ariko ibaze abantu basovye abantu 15 nyakwigendera Kagame hari n'umwe yari yagakora mu ntoki ngo abakire mu rugwiro ababwira ati turabashimiye ibyiza mwakoreye aba bantu. Pasiteri Bizimungu abo bantu yarabakiriye mu rugwiro arababwira ati muri abantu b'abagabo. Ntabyo bigeze bakora. Nibyo tubabwira ko ziriya nkotanyi ntago zaje zije gutabara abanyarwanda, abantu bagiye babimenya. Reka turebe pariti ya kabiri. Pariti ya kabiri ni noneho birajya muri politike. Ese uyu mugabo wanditse cya gitabo agasura bari abantu akajya Nyamata akahazenguruka arabona ate uburyo leta ifashe bariya ba muraza kubyiyumvira rero muri pariti ya kabiri. Des tueurs, des rescapés. Mais n'anticipons pas. Naissance à Madagascar en 1949, 4e enfant d'une fratrie de 8, planqué dans le peloton. Votre père, prof, et votre mère, infirmière, ont pris le premier bateau à la Libération après la traque des Juifs au Chambon-sur-Lignon. Enfance de fleurs, de frères et de sœurs, résumez-vous. À 7 ans, au retour en Auvergne, hiver rugueux, été caniculaire. 18 ans, l'appel du large, direction Kaboul pour faire la route, puis Grenoble pour faire la révolution. Maoïste, vous travaillez en usine, écoutez les Stones en cachette. Il est l'heure de guerre qui vous donne rendez-vous au Rwanda. J'avais déjà été journaliste de guerre à de nombreuses années, et là, je touche l'extermination. Pour la comprendre, vous allez devoir quitter vos habits de journaliste, vos grilles de lecture, écouter l'indicible, prendre le temps. Cette histoire-là ne vous quittera pas. Vous le savez, mon cher Jean, il vous faudra retourner à Nyamata. Alors, écouter l'indicible, prendre le temps, c'est ce que vous faites sur l'histoire du génocide rwandais, du génocide des Tutsis depuis déjà de nombreuses années, avec plusieurs ouvrages au fil desquels vous avez écouté, confessé les victimes, les rescapés, leurs enfants, les bourreaux aussi. Et dans ce livre-là, là où tout se tait, vous donnez la parole aux justes, c'est-à-dire à ces Hutus qui ont sauvé quelques Tutsis, qui ont essayé de sauver quelques Tutsis. Là où tout se tait, ça vient d'un vers d'Apollinaire, il s'agit de la contrée de la bonté. Là où tout nous allons explorer la bonté, contrée énorme où tout se tait. C'est pour ça que vous vouliez donner la parole aux justes. C'est une façon de donner la parole justement à la bonté dans cette horreur du génocide. Exactement. Je trouvais qu'il y a quelqu'un qui m'avait dit on a assisté à la lutte du mal contre le bien et le mal a gagné. Sans fioriture. Et moi, j'ai trouvé que ce n'était pas bien de ne pas dire que le bien avait lutté quand même. Il avait perdu, mais il avait lutté quand même. Il y a eu quand même de la bonté, il y a eu de la gentillesse, il y a eu du courage. S'il a été très minime, ça ne concerne que quelques personnes. La moitié sont mortes immédiatement à cause de cela, mais elles avaient besoin de vivre. Et ce qui m'a beaucoup intrigué aussi et qui explique pourquoi j'ai mis aussi longtemps pour travailler sur ce sujet, c'est que ces personnes sont entourées de silence, de méfiance, elles gênent tout le monde. Elles ne sont pas du tout honorées, elles ne sont pas du tout glorifiées, elles ne sont pas du tout remerciées. C'est des gens qui gênent tout le monde. Elles sont dans les deux communautés, Hutu et Tutsi, elles sont rejetées. Et ça, c'est quelque chose d'extraordinaire, parce que le silence, ce n'est pas seulement le silence des rescapés, ce n'est pas seulement le silence des tueurs qu'on comprend bien, aussi, de ne pas pouvoir avouer ce qu'il a fait, mais c'est aussi le silence des gens qui ont sauvé. Et ça, on s'est dit, mais c'est quand même extraordinaire, quoi. Il y a une histoire très très forte dans votre livre, c'est celle notamment d'Eustache et Edith. Alors lui est Hutu, elle est Tutsi, il va la cacher avec les enfants pendant tout le génocide. Est-ce que vous pouvez nous raconter en quelques mots leur histoire? Est-ce que c'est une exception dans ce génocide où on a tué son voisin, son professeur, son père? C'est une exception parce que moi en 20 ans j'ai trouvé que 10 personnes. Donc c'est quand même très peu. Et sur les 10, il y en a quand même 3 ou 4 qui sont mortes. Donc il n'y en a quand même pas beaucoup. Il faut savoir que c'est pas une histoire de tempérament ou quelque chose d'intellectuel. C'est l'explosivité de la violence du génocide était telle. On n'a jamais tué aussi vite, aussi efficacement dans l'histoire de l'humanité, à part les bombes atomiques d'Hiroshima. 800 000 morts en 3 mois, il faut le rappeler. 800 000 morts en 3 mois. Dans mon village de Nyamata, il y a 50 000 morts sur 59 000 personnes. Et ça, en 7
réseau, à des connivences, à des gens qui peuvent hésiter, parce qu'on peut hésiter avant de risquer sa vie, à des gens qui s'organisent, etc. Ça n'a pas laissé le temps à ça. Ceux qui se sont opposés sont morts à peu près. Donc ça, pour revenir à Eustache et Edith, que j'aime beaucoup, c'est une très très belle histoire. Effectivement, c'est une histoire très très extraordinaire parce que cet Eustache, qui est donc un postier Hutu, il va sauver non seulement son épouse mais toute sa belle famille, et il va le faire au centre de Nyamata. Donc il va être entouré toute la journée de gens qui reviennent de tuerie ou qu'on tué et qui passent devant ses fenêtres en criant « c'est bientôt ta femme », etc. Et il y a dans sa parcelle quand même, c'est-à-dire dans son jardin, une fosse septique où on enterre tous les morts de la journée, en laissant même tomber souvent des vivants, parce qu'on a un peu, souvent on laisse tomber les enfants vivants dans les fosses. Et donc ils vont vivre avec ça. Et il ne va pas céder, parce qu'il faut savoir aussi que parmi la méfiance qu'il peut y avoir par rapport au juste, il y en a qui ont fait les deux, qui ont tué et sauvé. Et donc lui, même Edith lui dit à un moment donné qu'elle voyait son Eustache partir au village, parce qu'il avait le droit de partir. C'est un rapport de gens qui ont travaillé et qui nous disent entre les lignes que le travail n'est pas fini. Parce qu'ils disent les archives de l'ambassade de Kigali sont détruites, celles de l'état-major mitterrandien sont militaires, celles du fils donc il y a beaucoup d'archives. Donc il y a encore beaucoup d'archives, il y a beaucoup de travail à faire qui peuvent poser la question de la complicité. C'est-à-dire que dans l'état actuel des choses, le rapport dit nous n'avons pas les éléments de preuve suffisantes d'une complicité, mais nous n'avons pas eu accès à toutes les archives. Alors, est-ce que d'autres historiens ou journalistes, parce que pour l'instant, c'est les journalistes qui sont les plus actifs, est-ce que d'autres journalistes vont arriver à percer ces archives ou aller voir du côté des archives? Champion du monde des poids lourds après sa victoire mythique par KO. ni interview yamaze iminota 11 abayikeneye bazajya kuyireba là où tout le monde sautait ni igitabo narakiberetse ubushize nge narakiguze nagifite namwe mushatse hayabambye ko bamaze kugikomanda. C'est une histoire très intéressante, mwazakireba mukayisoma, ariko kandi iyo interview y'iminota 11 y'uburyo uyu mugabo arimo gusobanura neza ibi turimo kuvuga. Aravuga ati bariya ni abantu babaye uburiye ndetse ramwatsiye muri bo barapfuye, nta bakiriho, nta nubwo tuzabona n'umwanya wo kubashimira kuko barapfuye. Ni abantu batawe, ni abantu bajugunywe, ni abantu batagira umuntu bitaho, ni abantu bahagaze hagati yuko abo bakoze ibyo ngibyo babashinja, bakoze ubwicanyi babanga, ndetse na leta iriho nta kibamari. Urumva abo bantu ukuntu bameze, bari ahantu hagati aho ngaho, hagati aho bahagaze hagati y'abantu. Nabo barokoye nabo bakaba ku rundi ruhande, nabo ntacyo babamariye. Nabo ngo hari ibice bitatu byose bitabashaka. Hari abicaga abantu, hari leta ivuga ko yaje gutabara, hari nabo barokoye, bose nta n'umwe ubitayeho. Voilà. Donc mu buryo bwa politike uyu mugabo yagiye kure asobanura n'ubuzima bwa bariya bantu. N'interview ngewe nifuza ko buri muntu wese yazakurikirana akakumva, na kantu k'iminota 11 sikarekare, ndetse n'iriya ya mbere y'iminota 45. Erega hari ibintu abantu batari bumva neza. Ubuzima bw'igihugu n'ibyo tubamo ntabwo ari byiza kugurukira hejuru ngo dufate ibiri hejuru. Inkotanyi mwabonye ibyo zakoze, mwabonye ukuntu bateruye cyuma bagize. Il faut kwinjira le passé ukamenya inkotanyi ubundi filozofi yazo ziteye zite, zikora zite. Ese ubundi ibyo turi kubona uyu munsi koko n'abantu bari kurwanya, barimo kubavuga nabi, wenda bashaka kwigumira ku butegetsi. Il faut kureba mu buzima bwabo ubundi n'abantu koko baje bashaka kubaka igihugu ku buryo babanisha abanyarwanda, igihugu kikongera kigatemba amabata n'ubuki. Ntabwo ariko bimeze. Niyo mpamvu rero mvuga ngo dukwiriye kubyigaho. Marie Jeanne, jambo ni ryawe. Interview wayumvise, nzi ko wumva igifaransa neza, n'agapariti gatoya nshizemo, nagira ngo ugire icyo uvugaho iyi pariti ya kabiri y'interview y'uyu mugabo Jean urimo gusobanura neza ibya kira gitabo cye, ariko kandi anavuga ubuzima yasanzemo
bariya bantu spesialuma inyamata aho yagiye honyine. Urakoze Jean Paul. Bitandukanye se n'ibyo twanavuze mbere ko imikorere ngiye kuri njye ndabona nta kinyuranyo, kandi twebwe abanyarwanda mu by'ukuri nubwo ari twe twibwira, urabona abazungu noneho barabyandika bakabivuga, bakavuga ibintu twebwe twabayemo n'uyu munsi tukibamo. Numva rwose dufite uruhare runini, uretse kubyumva ngo mvuge ngo ni irihe somo nakuramo, n'abandi banyarwanda babyumva numva aricyo byakagombye kutumarira, noneho tugahindura imitekerereze n'imikorere. Iriya ngoma tukayibwiza ukuri, tukayisezerera, kuko ntabwo ari ingoma ibereye abanyarwanda, nta kitumariye. Nge vraiment ndumva nta yandi magambo nabivugaho. Kuri ngewe niba mu by'ukuri abanyamahanga bageze ubwo baza kurakonta amateka yacu, twebwe ubwacu tudashobora kuyivugira, ahubwo ugasanga turi wa mugani nk'uko wavugaga, turavugira hejuru ibintu bimeze nk'ari superficiel, ibintu bisa naho turi muri animasiyo, kandi ari ubuzima bw'abanyarwanda, ari ubuzima bw'igihugu, ari ubuzima bw'abavandimwe bacu, aho kugira ngo twicare dushake ibisubizo birambye, ahubwo ukabona turi mu bintu bidafite umumaro, cyangwa turiho turahangana mu bintu bidafite akamaro, dupfa ibintu buri wese atigeze ahitamo. Nge rwose ntabwo mbivugaho byinshi, nge mumbabarire, ngeza kuri nivo ntakibona amagambo kubera imyitwarire ngenda mbona hirya no hino, naho ubuzima bw'igihugu bugeze, ariko ukabona abantu mu by'ukuri bameze nk'abari muri spectacle. Ureba bariya abanyarwanda uko babayeho, mwabonye bariya abantu, mbese mu by'ukuri umuntu wese afite umuvandimwe mu Rwanda. Tubona amafoto, niba tubibona tukabona ntacyo bitubwiye, ahubwo tukibera muri zo za spectacle no kwirwa duterana amagambo. Nge mbona ari uguta igihe, nge nta magambo nyifite mbivugaho rwose, no kuvuga umenya nzageraho nkaba n'ikiragi. Mumbabarire, niho ngeze, niyo nivo ngezeho, kuko birambabaza kubona souffrance. Singiye kubabeshya, ntabwo ari ukwirarira, sindi marayika, ariko ngewe iyo ubuzima bw'umuntu bubaye atake, mba numva ari ubwanjye bubaye atake. Ubwo rero abo tutari kumwe nibigumire muri spectacle, cyokora nzageraho mbikiragi, muzambabarira rimwe nimumbura, kuko birangoye n'ukuri, mumbabarire. Mbabazwa nuko abazungu aribo bavuga ibyacu, twebwe tudashobora kubyivugira, tukaba tugeze mu myaka 30. N'agahinda, ntacyo mvuga kindi. Jean Paul, murakoze. Murakoze, turagushimiye cyane, ariko kandi nanone ntabwo ugomba kubura mu ruhando rw'abahanganye n'ibibazo, kuko iby'iwacu bihora ari bishya. nta burya ikibazo cyaba kubisubiramo, ariko bihora ari bishya, nubwo biba byose ari violence, ari iki, ariko ni bishya. Tugomba kubidenonsa tudacika intege, tugomba guhora tudenonsa ibyo karagatsiko gakorera abanyarwanda, tudacika intege, kuko ducitse intege noneho kakora ibitangaza, kamara abantu. N'ubu ngubu kuba bakikebaguzwa n'induru tuvuze, tutavugije iyi nduru rero nuko gukebaguzwa ni kuriho, nta kintu na kimwe cyakorwa. Kiretse ntituyivugiriza rimwe Jean Paul, naho bihehe n'ibihehe. biragoranye abanyarwanda nabo. Akaruru ko mwigira ngo ni impundu urimo kuvuza, nayo kusuko igira ngo ni impundu, ngo ni Voilà. Bo, Tarisi, ntacyo wongeraho nawe? Icyo navuga nuko nkurikije uko ibintu byari bimeze muri kiriya gihe, hari abantu bagiye bahisha abatutsi, noneho bikaba ngombwa ko bagabwaho igitero, noneho abatutsi bari bahishe bamara kubabona bagategeka wa muntu wari wabahishe kubica mu maso yabo, bakavuga ati nutabica turakwica. Hari abagiye babikora bakabica, bamara kubica yenda bakagira amahirwe bakoroka, ariko hari abagiye babyanga akanga kubica, akavuga ati
ntabwo mbishe mubiyicire mwebwe cyangwa nanjye munyice bakabica nawe bakamwica akajyana nabo abantu benshi byabaye kandi hari abantu babibonye ariko bakarenga afite nk'abantu we akabakomera akavuga ati nibashaka nanjye bamenye ko mbafite ariko ntabwo ndabasohora akemera akabanambaho paka barokotse igikorwa nk'icyo ngicyo kugira ngo umuntu agikore akivemo agize amahirwe nta kibazo bigizemo ntagishimirwe ni ibintu bibabaje cyane ibintu bibabaje cyane rwose kubyumva kandi reka ntange n'urundi rugero wumve n'ukuntu ibintu bikomeye dufate n'ibiba muri kino gihe turebe nka Kizito ejo bundi ajya kwicwa uwashatse gucika muzi uburyo yagaruwe baragiye guhungira i Burundi ni bande bamutanze yari yagize atari yabatwaye iki ariko ntibashoboye kumubabarira ngo bamureke yambuke ahubwo bageze naho bavuga ko ngo yatanze ruswa noneho niyo ruswa nayo ihindurwa icyaha kandi yashaka gukiza amagara ye hari abandi bantu tugenda twumva muri no minsi bamaze iminsi bafata ngo bashaka ngo guhungira ngo bashaka guhungira i Bugande ngo kubera gutinya ngo gukingirwa abo bantu uburyo bafatwa nta muntu byibura babakingira avuga ati niba bari bagiye no guhunga koko abahishire bakavuga ati bagiye guhunga noneho ukumva ko umuntu wakoze igikorwa nka kiriya akarokora abantu mu bwicanye bwari bumeze kuriya bwari burimo abantu bameze nk'abahanzwe n'amashitani ukumva ko uwo muntu utamushimira ni ibintu bitumvikana cyane ni ibintu bitumvikana rwose kandi biteye n'agahinda nkaba rero numva rwose kugira ngo isitwari nk'iyi ngiyi igenda ivurwa n'abazungu ibyo ari byo byose ariko no kugira ngo abazungu bariho bari kubivuga nyine ni kwa kundi Imana igenda ikorera mu bantu kugira ngo n'ukuri kuzagende kumenyekana ko habayeho abantu beza bivuye no mu bantu batari bahari batanga amakuru batabogamye atari ukuvuga ngo buriya ngo nuko hari aho babogamiye ngo nuko hari uwo bari gushaka gukingira cyangwa bagire biriya rero nabyo ni isomo kubera ko bari abazungu buriya n'Imana bakoresheje kugira ngo nariya makuru amenyekane cyane ko mu gihugu leta iriho yashyizeho indirimbo ko ngo abahutu bose ari babi ko nta muhutu muzima waba warabayeho kandi bigaragara ko hari abantu bafite umutima wa kimuntu kandi benshi cyane biriya rero ni nk'Imana yakoze igitangaza kugira ngo abantu bibonere ukuri mu buryo bahishwaga bibonere ukuri aba rero ntabura kubyishimira ariko kandi akomeza kuvuga ni abanyarwanda nibatera intambwe be gukomeza gushukwa na shitani ntaho izabajyana nibagarukira Imana. Murakoze Tarisisi uvuze ikintu cy'ingenzi mu byo uvuze ndetse na Marijane yagarutseho cyo kuvuga kwibaza tutese kuke rero ari abazungu barimo gukora ziriya ntuza mu Rwanda hari za ntuza nyinshi za shene nyinshi zadutse shene ndetse yewe na za radiyo nyinshi zihari radiyo Rwanda radiyo TV zingahe kuki buriya bushakashatsi bukorwa n'abazungu kandi nabo bari selekisiyone ntabwo ari ne politiki ushobora kujya gukora buriya bushakashatsi bivuga rero ngo hari ikibazo gikomeye cy'uko mu Rwanda nk'uko bivuze badashaka kwerekana ko hari abahutu bagize neza ko abahutu bose ari babi ko bagomba gusaba imbabazi noneho hakaba n'ikindi gice cy'abatutsi ntacyo badasobanura kuko abatutsi bavuye hanze n'abatutsi bari mu Rwanda nibyo nabwiye Tom Ndahiro ararakara ngo ni gute ngo tuvuga ko abatutsi bavuye hanze batarokotse ngo turi interahamwe twita ibintu byinshi cyane umujinya uramwica ariko ni ukuri irifo kubisepara kubitandukanya ko abatutsi bavuye hanze n'abari mu Rwanda nk'uko nabo babyivugiye nta hantu bahuriye nabo barabyivugira bavuga ko nguriya bamumenye kugeza muri 59 nta hantu bihuriye niyo mpamvu rero FPR idashobora gukora ubushakashatsi nka buriya bwo kwereka abanyarwanda urabona n'ubu nujya kura kuri ziriya video urasanga zararebwe n'abantu bangaye abantu bake cyane ukurikije n'abantu baba mu Rwanda ukuntu bangana n'ukuntu agatsiko kaba kamamaje ibintu kabishyize ku mugaragaro kabitangaje uribaza ese aba bantu kubera iki bahisha ukuri
Mwema ijambo ni ryawe nawe turiho turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu ugira ibyo tubwira kuri iriya video tumaze kubona. Urabaza uti kuki bahisha ukuri ariko igisubizo nawe urakizi nuko nta ntwari itari yabo, nta ntwari itari bo, intwari ni bo. Ni nayo mpamvu mva ngo irimbi ry'intwari bakajya kuzihimba izo intwari z'ukuri bakazicaho bagahimba izindi, bagahimba izabo. Biriya nicyo biba bishatse kuvuga. Ntabwo bashaka umuntu wundi uzavugwa ko yakijije abatutsi atari FPR. Nta nubwo bashaka ko hagira uvuga ko yenda ari we wabakijije, wari wabahishe, yenda bagakizwa n'inkotanyi. Oya, byose nibo babikoze, nta muntu wundi wabigizemo uruhare. Hari nacyo ubona Sofia kibaho yapfuye na Rusesabagina, kubera ko Rusesabagina hari abandi bantu Sofia yashakaga ko bamuha attention, bakajya bamuvuga nk'umuntu ngira ngo ni nk'umurumuna wa Yezu, asanga ntabwo ariko bamuvuga. Ndibuka Antoine Rutayisire yigeze kumusabira ngo Nobel Prize, ngo byari bikwiriye ko rwose ngo perezida wabo bamuha Nobel Prize, ariko uretse na Nobel Prize ngira ngo nta n'uwamuha n'igikombe cyo kwa Mirongo. Nta wakimuha, nta muntu wakoruganiza ceremony niyo yaba ari abantu 50 bamuhe n'igikombe cyo kwa Mirongo. Ko yagize ati ko yishe benshi, icyo cyo yakibona cyuko yishe benshi aha niba gitaho icyo uko yishe benshi cyo yakibona. Ariko icyo kuvuga ngo yarokoye abantu, usisi yose ntiyarebaga. Ibirwa bamwita ngo ni visionary leader. Visionary leader se udashaka no guhabwa haba n'itasi, haba n'ikibumba, nta n'igikombe na kimwe bigeze bamuhera ibyo bintu. Ni ukuvuga rero ko isi nubwo itabivugira bizi, nubwo mubona biri gukorwa n'abazungu ariko isi irabizi, barabizi. Igihe cyo kubivuga nicyo cyatinze kugera, ariko barabizi ko inkotanyi zaje zirimbura. Nicyo kintu cyazizanye, zaje zije kurimbura, zije kwihimura, zije zifite ibindi bintu nayo byo gukiza abantu byo. Ntibareke no kujya babeshya abantu. Tuzi uko twakize. Reka hari umuntu wigeze kumbwira ngo ariko ngo buriya ngo Mwema, hari umuntu wabyandika ngo Mwema na Jean Paul ngo ntabwo bazi ntabwo ntibazi uwabiciye. Turamuzi. Neze ninde babwira ko tutamuzi? Uze mwibaza ko tuyoboza. Tuzi abatwishe, tuzi abatwiciye, tuzi uko babigenje, byose turabizi. Ahubwo icyo gihutwe cyavuye ku maso. Twe tuzi uko byagenze. Cyakora yenda uko byagenze mwe mushaka ko tuvuga, ntabwo ariko twe twabivuze. Ubwo muzatubabarira, njye muvuga uko mwe mwabibonye natwe tuvuga uko twabibonye, ko ari twe twarokotse. Mureke tubivuga uko twabibonye, mwebwe mushaka ko tubivuga uko mubishaka, ubwo namwe mujye mutishinga ihema hariya mubyivugire. Aragira ngo muvuge ya disikuru ya rusange. Ya rusange, ariko wabonye hehe abantu baguhagarika hariya ngo ugiye ngo tuvuge ngo ugiye ngo kubwira abantu ngo uko warokotse, ukavuga ibintu byanditse, ibintu uko narokotse bifite aha. Ibyo niyo wankangura ntanafata akenda ko kwikinga ukambwira uti binsubiremo nabikubwira. Kuki umbwira ngo ninze njya kubyibuka uko wowe ubishaka? Biriya rwose nagira ngo nanafata uwo mwanya, sinzi ukuntu bije subiza umuntu wabajije ngo njye na Jean Paul ngo ntabwo tuzi ngo abatwiciye. Turabazi, tuzi uko babigenje, byose turabizi. Ni nabyo ibingibi tuba turimo kwanika. Nibareka kutubeshya. Ntabwo umuntu arokora undi afashe imbunda ngo jya uvuga ko nakurokoye agutunze imbunda. Ibyo bintu ntabwo ariko bigenda. Ese wakoze byiza ukareka abo wabikoreye bakazabivuga. Kimwirwa mubwira abantu ngo nimutuvuge mutya, mumuvuge ngo ko turi ibitanga. Niba muri byo nimureka abantu babivuge kuko babibonye. Ako mwibabwira ngo nimutwite ibitangaza. Nta butangaza bwanyu, butangaza se buvuye mwabicanye. Abakoze numva ntabona ibindi byinshi mvuga, ariko abatwiciye turabazi. Jean Paul wanyemera nkibwira Mwema akantu kamwe kuri ibyo
kuri ibyo bintu uvuga ngo bashaka ko muvuga ibyo bakoze kandi ntabyo bakoze. Ni cya cyaha ni ya nkomanga ibakomanga ku mutima kuko bazi ibyo bakoze, bazi ibyo bari byo, bariyizi neza, bazi ko tunabizi. Ariko kugira ngo bagaragaze isi babone uko batari, baragufata wowe ukaba igikoresho. Murabizi ko niko bakora ku bintu byose. Bagomba kugira umuntu baheka akajya hariya akaba nk'idarapo ryabo. Nibyo nagira ngo nongereho, kandi abazabisuzume muri domene zose no mu kazi no partout. Ni uko bimereye, bariyizi ni babi, nabo ubwabo bariyizi pe. Ni ukuvuga ngo no guhinduka ntimuzigere mubitegereza. Buriya rero iyo babonye umuntu uhagarara akavuga akabavuga uko yababonye, bo batarabonye ko yababonye, sinzi na mwumva. Donc wowe uravuga uko wababonye kandi urabivuga udategwa, urabivuga ushize amanga. Bo bakaba batarigeze babona ko wababonye, bakaba batarigeze bamenya ko ushobora kuvuga no gusobanura ibintu uko bimeze. Bababazwa nuko batakumenye mbere ngo bakwice. Nicyo kibababaza. Bababazwa nuko wavuze ibi, ntibabazwa nuko wavuze biriya, ahubwo kuki tutamumenye ngo tumwice. Ubwo rero turabazi rwose, nimukigira magwandi mwaje tubareba. Yewe mpora mbabwira ko mwaje tubareba, mwaje ducanye ku maso ahubwo nta n'isoni mugira. Murakoze cyane, urakoze Mwemaire. Ndagushimiye kandi nashimiye na Marijani ndetse na Tarisise twafatanyije ikiganiro cy'uyu munsi. Twari buvuge kuri Farije ariko ntabwo bidukundiye. Farije tuzayivugaho dufite umwanya uhagije kugira ngo tuyinonosore, ari nayo topike. Ubu nabibonye ntabwo tuzongera kwifatanya n'izindi topike, zaba ariyo topike yonyine tugiye kuganiraho. Reka rero tugere ku musozo. Beya aravuga ati Madamu Mwemaire bagomba kumenya ko ribaruwa riraye, none se bazi ko mutazi ibyababayeho, nibareke kubasonga no kubakora mu nkovu amasandi gusa. Uwo ni Beya komera. Momo niringiye uhoraho Serupyipyinyura impyisi. Solange niyo byose igikombe se cyabaye inyeshyamba ryari, bazahora ari inyeshyamba tu. Niringiye uhoraho, yego rwose twikundanire mwikundanire. Ndeusi Mwemaire nkunda kuvuga ibyo nakavuze. Umuntu wahagaritse jenoside mu myaka 30 hakaba nta na rimwe bamushyize mu ihatanirwa rya Prix Nobel. Seru ariko wa mugari ni ikibazo gikomeye cyane. Ikibazo gikomeye. Hari n'igihe batekinika batanga amafaranga hirya no hino, batangira kubyandika mu binyamakuru, reka da birangirira mu mazi, birangira nataje no kuri. Umuntu waho umuntu nkuri igikombe yabarwaye hejuru. Nubwo batatuvugira, nubwo dupfa bareba bagaceceka, ariko barabizi kuri ari umwicanyi, ntabwo bamuha igikombe, bamuha iki. Ntacyo bamuha rwose. Ni nacyo cyemeza ko ari umwicanyi. Kuko uramutse uvuze ko oya babandi bambika imidari, aho wundi wavuze ngo ibyo mu Rwanda byo n'ubundi byose ni ibiki, n'ubundi ni ibyo ashatse yajya kukigura akakizana akakibahereza bakakimuha. Ibyo mu Rwanda byo ntacyo bivuze. Ariko igikombe kubisi itarigeze umuntu uvuga ngo nahagaritse jenoside, navuye i Buganda nje guhagarika. Hako ubu Buganda uje guhagarika jenoside muri 1990 jenoside twarimo. Ko turwana ngo urugamba rwo guhagarika jenoside, neze mwayihagarika gasi sibo bayitangiye. Umva kuba nta muntu wamuhaye igikombe ni ikimenyetso cy'uko ari umwicanyi. Ibyo rwose nibyo. Haba ni cya Afrika, haba ni cya East Africa. Murakoze cyane, ndabashimiye mwese rero abari bari muri chat mwese, namwe bamwe tusozanya ni ba coupe cœur
na J Maria ati izina ry'iki kiganiro ndikunda kubi muri abahanga cyane kandi mufite ubumuntu ntimumeze nka ziriya nyenzi inkotanyi FPR igikombe cyo kwa Mirongo yego n'abandi mwese mwagumye muri mu kiganiro mwagumyemo turabashimiye cyane Deus Mvayo urakoze cyane wowe uhagaritse abangaba ba webcam n'ibiki baba baza kuvangavanga n'abandi mwese tukiri kumwe horihoze ati na shitani ntizakimuha yarenze umurongo utukura kwa shitani ariko bamugane n'abantu shitani reba igasanga bishe cyane kavuga uti ngo warandenze tu shara no kumwiyegereza nawe ubwe nanjye yankorera kudeta hanyuma mami dipopiem wowe ubafitiye impuhwe kubera ufite ubumuntu me inkotanyi zo ahubwo iyo zibimenya mbere zari no kubarigisa kubera babiciye gahunda wino kuri wo ni Beat ibyo PM azikorera nemeranya nawe zigomba kujya kwinyagambura ku maradiyo yazo cyangwa zaza kuvumba kwa PM zikaruca zikarumira zigapfira muri Nyagasani koze cyane urakoze cyane izo radio nazibonye zirimo kunyataka biteye ubwoba ariko mpagaze bwuma tu nta kintu nzaba wino kureti karinu kwa PM intore ziranyerera cyangwa zigahindura amazina ariko zikareka gutukana PM we azikubita ishoti akazita hanze iyo zije gutukana niyo mpamvu ntazo ubona hano komerezaho PM ndagushimiye Ruwino kuri Philippe Ntawizera bebefu we umunsi Angela zakugeraho akwaka indaro uzamutekere agasombe agarure uturaso Ange woni Ange avuga Ange naza kukwaka kukwihishaho uzamutekere agasombe agarure uturaso ariko murasetsa kweli niyo mahoro nyoni nyinshi muravuga ngo nta prix Nobel bamuhaye uhere kuri papa we Kaguta Museveni wamwigishije kwica yamuhaye umudari arangije amuha akazina ko muri Basima House Mengo Kampala ngo Pirato Pirato Nobel ni Pirato bo murakoze cyane rero ahasigaye keretse niba hari undi ufite icyo ashaka kongeraho twasoza ikiganiro cyacu PM reka ngire icyo mvuga kuri biri y'inkotanyi zivuga ngo zaje zije gukiza abatutsi kubera ko yenda hari abantu benshi batabizi bigaragarira mu gihe zamaraga kurasa indege zubura imirwano nuko leta y'abatabazi yagiyeho kubera ko imbaraga yari ifite zari nkeya yagerageje gutakamba yegera Minwari kugira ngo basabe inkotanyi zahagarika imirwano basabe bashaka ukuntu bashyira hamwe imbaraga noneho bajya guhagarika ubwicanyi bwari buri kuba mu baturage ariko kugira ngo inkotanyi zibyumve zateye Minwari shoti ahubwo ku itariki 30 z'ukwezi kwa kane hari hashize nk'iminsi navuga nk'iminsi 23 ubwicanyi buri kuba bohereje intumwa zabo muri Nasozini igihe Nasozini yari iteranye ishaka kugira ngo irebe ko yakongera ingabo zayo mu Rwanda noneho bashaka uburyo bahagarika intambara bahagarike n'ubwicanyi bohereje y'intumwa zifite ibaruwa ijya kuvuga ko nta tabazi bakeneye ko jenoside yarangiye iyo baruwa irahari iyo message yatanzwe muri Nasozini irahari yatanzwe na Claude Dusaidi na Gerard Gahima iyo message irahari kandi n'ibintu byahise no ku maradi bari gutanga agasoko kuri Nasozini ko uhirahira akaza kwitambika mu ntambara bazamurasa nk'umwanzi ese izo nkotanyo ziba zifite ubushake bwo kugira ngo abantu barokoke
ntiziba zaremeye icyo gihe imirwano igahagarara bagatabara abantu. Hari abandi bawufisiye 30 bo muri FARC bishyize hamwe nabo bandika ibaruwa bandikira umugaba w'inkotanyi basaba ko bahagarika imirwano, noneho bagashaka uburyo bakora abasirikari bahuriyeho bakajya guhagarika ubwicanyi. Ibyo byose nta na kimwe FPR yigeze yemera. None mw'iyo minsi 27 ubwicanyi bwabaye mu mezi 3 yose. Mw'iyo minsi 27 inkotanyi ziba zaremeye biriya bagahagarika ubwicanyi. Hari gupfa abantu bangana kuriya koko ntabwo abanyarwanda ntabwo abatutsi bari kurokoka. None inkotanyi zikavuga ngo zari zifite gahunda yo gukiza abatutsi. Nta gahunda yo gukiza abatutsi zari zifite, ni nayo mpamvu uwagerageje kugira abakiza yagiranye ikibazo nazo kuko yazihagarikiye umugambi zari zifite, zo zifuza ko abatutsi bitwa bakarangira, hanyuma noneho zikazaza zihanganira nabo bahutu nabo zibakuraho. Noneho kubera ko zasanze hari abarokotse, zabonye ko noneho umugambi wabo ushobora kuburiramo, ari nacyo kibazo dufite muri iyi minsi, ko hari abatutsi bahagarara ku bahutu n'ubundi nabo basubira inyuma bakica, kuko umugambi wazo wabaye nk'uko mu nkoko. Nibareke kubeshya rero, bazareke kubeshya ngo baje gutabara abantu, kandi ahubwo aribo barafite gahunda kugira ngo abantu bashire. Murakoze. Urakoze Tarisisi, uvuze ikintu gikomeye cyane, ndetse ibyo bintu byazavaho n'ikiganiro gikomeye cyo kwibaza niba koko inkotanyi ibyo zaje zibeshya ngo zije gutahara abatutsi ari byo zakoze. Ariko ngewe nagusubirisha cya kintu imwe Mayire yavuze, avuga ati muvuga ngo tuzavuge ko ngo se ngo ntimuza babishe. Turabizi nyine, turabizi, ni nayo mpamvu ibyo byose tubivuga, kandi nkanashyigikira ibyo bintu uvuze byo kuvuga uti abantu bagiye muri Nations Unies ku itariki 29 z'ukwezi kwa kane. 21. Yes, merci. 21 z'ukwezi kwa kane mu 1994 genocide irimbanyije. Yewe nakubwira ko nta na kimwe cya kabiri cyari cyagapfa. Hari n'amaprefecture byari bitarageramo. Bakajyana ibaruwa, ariko barabaga wumva. Reka nkubwire, niba habaho abantu batagira rumoro, niba abagabo bakajyana ibaruwa ivuga ngo byaragiye, ngo ntagire umuntu uzanibeshya akaza tuzamurasa. Ikintu bo bifuzaga, bashakaga ko abahutu bamara abatutsi. Noneho nabo bakagaruka bakamara abatutsi rumwe basize kera cyagihe, iyo nzigo bari bafitanye nabo yuko bababujije ko donc iyo abatutsi bemera bagahunga abose ntihagire usigara, Loni yari kubagarura mu gihugu ku bwami. Ariko kubera ko hari abasigaye, ikibazo cyaravutse. Ntabwo twavuga ko twirukanwe turi abatutsi igihugu cyose ngo byemere kandi hari igice cyasigaye. Rero bifuza ko abo bantu babiciye umugambi bwa mbere bapfa bagashira, bakaba bishwe n'abahutu atari bo babakozeho. Noneho bo bakazaza bahanganye n'abahutu bamaze bene wabo. Ibyo rero siko byagenze, ni naho gihombo cyabo kiri. Niyo mpamvu uyu munsi kuba hari abo batutsi basigaye, n'ubundi umugambi wa FPR nturagerwaho. Ntabwo uragerwaho, iracyarimbanyije. Nibyo rwose, nibyo. Niyo mpamvu navuze ko ubu ni ikiganiro kindi cyaba, kuko c'est très important kwereka abanyarwanda ko ibyo FPR ivuga ni abahutu ni abatutsi ntawe yaje gutabara, yari yo yonyine y'ubwayo. Mufatiye no kubagiye bayisanga ukuntu babakubitaga amafuni. Umuntu witanze waciye mu menyo ya rubamba, uzi neza ko uwo bafataga nawe atagarukaga, bamufata yambuka caza Burundi caza Tanzania, nawe ntiyagarukaga. Aguye mu ngabo, wenda ingabo za Habyarimana nazo zikabona ari umucengezi nyine, ntabwo yagarukaga. Ariko uwo muntu abashije guponyoka abo bantu, aragiye ngo asanze abantu bagiye kwitangira igihugu, ngo agiye gutabara, aragiye bakamukubita agafuni, bakamucuza utwo yambaye, bagendaga baguze udupantaro, bagiye za Nyabugogo bahashye udusupuresi, nta kintu na kimwe bahitaga babibacuza, bakabaha ibintu birimo inda. Ibyo nibyo nanjye ndabyemera. Ngo bararyamaga bagasanga nako ngo barahageraga bakabashyira ku murongo bakabakuramo kugera no kwikarisa, barangiza bakabaha ibyenda birimo inda, bakabwira ngo muvanga mwanyagiramo. Ni umuco FPR w'ubugome
ntabwo kuba inyeshyamba ari ukuba umugome kuriya buriya n'umuco w'ubugome kuva na mbere hose ibyo rero tuzabiganiraho. Tarisisi urakoze kunshotora, ibyo bintu tuzabishakira ikiganiro cyihariye. eske FPR koko yaje gukiza abanyarwanda cyangwa yaje kubica? Spesialoma yatabaye abatutsi nk'uko yaje gutabara abatutsi nk'uko yabivugaga. Ubwo tugende tubireba, turebe n'abatutsi noneho birirwa batuvugiza induru badutesha umutwe. Yewe nababwiye ko iwacu ari kwirebero muri metero 500 nirebero ndireba hejuru hari gusa Inkotanyi nizafashe ku munsi wa mbere. Ese nibatubwiye ko batwicaga batureba, none se zakoze ntizamanutse nyuma abantu barashize. Tekereza kugeraho interahamwe zikura ku musozi zikambuka zikajya mu kabande bitarwamara hasi zigategereza Inkotanyi ko zamanuka zagera iwacu, nazo zikambuka zikajya Nyamirambo bakomeza bajya Gitarama. Ariko wambwira gute ko ibyo bintu byose Inkotanyi zabirebaga, ko interahamwe zari abasivile, kohereza abasirikare 5 bonyine bashoboraga gukiza 3,000 by'abatutsi bahaguye. Barangiza bakatubaza ngo ntabwo tuza batwiciye, turabazi nyine. Ariko ntabyo bakoze. Ndagira ngo mbwire ko mbazi, ndabaza batumye biba kuriya, ndabazi. Mwibuke n'ijambo rya Tito ngo ntago bari kurya umureti batamenya amagi. Please, bisobanura ibintu byinshi. Ubwo rero uwumva yumve, abagikomeza kudabagira no kurindagira nibakomeze barindagire. Nyuma ya shitani wa mugani, iriya ni shitani ntago ari abantu. Ngiye birambabaza iyo ndebye umututsi wishwe muri 94 yenda abe bagapfa bagashira akarokoka akazagwa inyuma y'ibibazo FPR yateje, nukuvuga ngo azababuze mu mashyi no mu mudiho, niko babivuga. Uzi kubura aho uhagarara, aho uhagama ukabura aho uhagama, ukabura ahantu uhagarara, ugire ibyakubayeho 94, ugire no kuzaba ruharwa nk'inkote. Koko ibyo bintu uko ari bibiri bikugendeho, uwo ni umwaka ukomeye cyane. Kubura byose ngo nk'ingati imennye cyane. Murakoze rero, ngaho mugira ibihe byiza mwese. Bye bye. Naho kuwa gatanu muri politike n'abanyapolitike tuzaba muri mafite ubwoba. Murakoze cyane.